త్రాగడం cancer. Nakubwiye nayizanye, narakubwiye nta gihugu ntajyamo rega ngo mbakubitire mu gafuka. Nabajyanye za Mexico, mbajyana muri Espagne, mbajyana muri Kenya, nta gihugu narabagezamo. Kuri iyi nshuro nikojeje no mu Mu makuru, mu makuru, mu makuru, ushyira abanayigashama ku makuru, amakuru, amakuru ujyana za Dubayi. Nshaka amakuru, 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 ushyira abanayigashama ku makuru, amakuru hagati y'amagara. Igikobwa niki? Wabaye igikobwa? Ah, igikobwa, amakuru yawe igikobwa, yeah. Se ko wabuze, ko mwabuze, ko mwabuze, ibyo bintu wigize bikubiye gakeya gake gake, buke buke, ni buke buke, gake gake, byo mwigize gake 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 gake, bikubiye gake gake gake, bikubiye gake, ibyo mwigize. Banejo dutaduha ntitunabona two turaguha. Nabaye umujawa, umujangweri beburi nka caguwa, izo lips zihumura ikawa, ikawa ma ku gakawa, iyi ni gakondo. God Empire Music. Nakazanye hari uwazaga ku kibuga cy'indege, uramubona ariko simumuzi, namugaruye. Mwe gusa muyatanga nyakenyerereho. Ageze ku kibuga cy'indege, ni umukire. Filime bayise Billionaire, biliyoneri, umunyamafaranga, yafite za miliyari. Hari ba miliyoneri kumwe usanga umuntu afite twa miliyoni tungaho ugasanga yaciye igikuba. Aa, hari ba biliyoneri uba usanga dufite za miliyari ariko usanga ducisha make. Mwari mwumva nshyira hejuru ya ruwaje. Filime bayise Omugaga. Imodoka zaje kumufata, ni ku kibuga, ari hakuno. I'll call you back immediately. Sorry. Ndaguhamagara mu kanya. Arun, భోంచేసావా నాన్న? Mwana wanjye Aruri, wariye? Mama, nariye mu ndege. Phone ఒకసారి driver. OK, telefone ihe umushoferi. వాడు సిక్స్టీలోనే వెళ్తాడు. Umva mama, umushoferi gutwara ibirometero 60 ku isaha, ntabwo namuha telefone muvugishe. నువ్వు ఇంటికి వెళ్ళి Sawa mwana wanjye, ngaho mu rugo uze uruhuke. ఫ్యాక్టరీగా వస్తున్నాను, నువ్వు స్టేజ్ ఎక్కక ముందే అక్కడ ఉంటానమ్మా. Mama, ngiye kubanza nyure ku ruganda ndebe ukuntu bimeze muri guhamagara. Sasa bidatinze tugaruke hakuno. నమస్కారం. Mwese tubahaye ikaze. Bhuvaneswari. Ngiye guhamagara managing director Buvaneshwari. Bahamagaye umugore Buvaneshwari, niwe nyiri uruganda, niwe managing director. Ndabasuje mwese. అందరినీ ఇక్కడికి పిలవడానికి Hari impamvu nabahamagaje mwese. Ni nyiri uruganda rwe n'umugore. ఇలాంటిది ఒక ఆఫీసులో Niyo mpamvu iyi ni iki nama nabatumije mwese, aba auditeri, ba avoka. Ndagira ngo uyu munsi tuwusangire ibyishimo. అందరికీ తెలుసు నా కొడుకు ఫారెన్ లో చదువు Murabizi umwana wanjye yigaga mu gihugu cy'amahanga, చేసుకుని none yarangije kwiga, yagarutse mu Buhinde. ఇంతవరకు నేను మోస్తున్న అన్ని Niyo mpamvu inshingano zanjye zose n'ibyo nakoraga mu ruganda byo kuruyobora ngiye kubishyikiriza umwana wanjye ku mugaragaro, aba ariwe utangira ayobora uruganda. Wa mwana dutangiranye, dore ngaragera mu rugo bagahita bamuha uruganda ngo abe ariwe uruyobora. Byifashe bite? Agafilime bakise kwa kundi Billionaire, cyangwa se we nyiri za miliyari ze. Mu yandi magambo, nibikugora ukite bakise Rocky, kuko nawe ni umunyemiliyari ze. ఇల్లులో ఏదైనా Mari Babu, చెవులు పోయి si munsi hari ikirori cyabaye, ni abandi bari hafi aho ngaho. మీ తమ్ముడు గారి పిల్లం బాధ్యతలన్నీ కొడుకు అప్పచెప్పేసిందండి. అంతేకాదండి, ఈ దసరాకి బోనస్ 16% ఇస్తుందట. Zaza tugaruke hakuno, kuba ari hakuno none mujinga we ఏమండి? gukubite silipa. పదండి లోపలికి. Wisakuza mugabo wanjye, ariko చేస్తే వ్యాపారం పెంచండి. umugabo avana, umugabo agize ishyari ry'uko hari abari guhererekanya ububasha ku nganda. Uyu mugabo ninde? నువ్వు ఉండవే. Ariko butuje wa mugabo we. Sasa umugabo we ufite akawarata. అమ్మో, ఇంకేం వస్తుంది నాకు? Gute nasinzira se? ఎన్ని సంవత్సరాల నుండి కాపురం చేస్తున్నాను, మిమ్మల్ని ఎలా నిద్రపుచ్చాలో. Nyuma y'imyaka ndi umugore wawe, sinzi uburyo nagusinziriza pe. Umugabo kugira ngo asinzire bamwereka amafaranga akabona gusinzira. Iyo atabonye inoti ntago asinzira. Sasa barakwereka hakuno hari uwari mu nzira agenda. Sasa mu nzira uri kugenda ni umushoferi. Road. Wa mugabo usinzirizwa n'amafaranga, hari imodoka za. Oye, shoferi arakomwe, shoferi arakubitwa, umugabo aramwinjirana baramushimuta. Ni umugabo dutangiranye. Bimeze bite? Umugabo barakubise, bashimuse kubita inkonji mu ruhara. Muzehe, umusaza w'uruhara, basi reka tumwite Pasije. నీకు పది నిమిషాలు టైం ఇస్తున్నాను. ఎవరి Tuguhaye iminota 10, uhamagara umuntu watuzanira miliyoni 2. Bangukane miliyoni 2. ఎందుక? Kubera iki? ఇదేనంటే గుండెకాయ పగిలిపోద్ది. Ningutera indi ngumi umutima urahagarara. Hamagara umuntu watuzana miliyoni 2. ముందే చెప్పుండొచ్చుగా. Iyo muza kumbwira ko muri buze, ICICI bank. nari kuba naboherereje miliyoni 2 kuri konti yanyu, iyo mumbwira ko muri buze kunshimuta. Hanyuma పది పదిన్నరకి nkababwira mukajya kunshimutira abana banjye b'abahungu babiri. HDFC బ్యాంకులో ఐదు కోట్లు వేసి రెడీగా కూర్చొని ఉంటాను. Kugira ngo namwe muze kumpa amafaranga. Bamurasa urutoki umusaza. ఐదు నిమిషాలు డబ్బులు రావాలి. Urumva, tuguha iminota 5, hamagara bazane amafaranga. తీసుకో, తీసుకొని ఫోన్ చేయి. Fata telefone uhamagare bazane miliyoni 2. Umugabo ni umukire, ko ntabwo ashaka guhamagara ngo bazane miliyoni 2. Yaje kuri telefone, ahamagare bazane miliyoni 2. Aho guhamagara ngo bazane miliyoni 2, atora igitambaro, atora igitambaro. చచ్చిపోతాను. Nimundasira hano ndapfira hano, nta n'atanu muri bubone. Arangije ashyira igitambaro mu kanwa, ni mu nkubite basi mu nyice, ariko ntabwo nabaha miliyoni zanjye 2. నా వేసేయమంటావు అవన్నీ పనికొచ్చేటట్లేడు. Iki kigo gitukira se ko kidashaka kwishyura? మన next settlement disturb అవుతురా. Tumurashe bishobora kuzavangira ubutaha gahunda yacu. పిసినారుడు పోలీసుల దగ్గరికి వెళ్ళలేరా నువ్వు trip. Ikigoryi banze gukirasa, ntabwo gishaka gutanga amafaranga. Bose, urutoki rwawe urarutaye. కొడుతున్నప్పుడు Bose babonye nta mafaranga ashaka gutanga, baracyihorera. అది వెతుకు ముందు. Ati amafaranga urutoki si rwo rw'ingenzi, ahubwo uriya mugabo wankubitaga yataye igiceri cy'icumi. Bivuze ngo umugabo akunda amafaranga kurusha urutoki rwe. Sasa tugaruke kuri rwa ruganda rumwe twatangiye, umusore witwa Arur, mama we ari umuhata. Umusore naruyobora, avuye kwiga amahanga. Mumeze neza mada? గుర్తుందా నీకు? Sasa umugore mu ruganda abaza asuhuza abarimo bose, niwe n'umuhungu we bafata abakozi neza. Arun, ఒక నిమిషం. Aruri, buretse. లలిత. Lalita. ఏంటమ్మా, బయట అక్కడ నీ కూతురు ఏడుస్తుంది. Umwana wawe ari kurira, genda urebe impamvu ari kurira. Ni umukozi waje mu kazi azanye umwana. ఎంత కష్టపడి పని Ati dukora cyane dushaka amafaranga kugira ngo abana bacu babeho neza. వాళ్ళని కష్టపెట్టి పని చేయక్కర్లేదు. Nta mpamvu yo kugira ngo tujye dutuma abana bacu baza kurira ngo nuko turi mu kazi. Umwana ntakarire ngo nuko uri mu kazi, kuko n'ubundi nibo tuba dukorera. Ni umugore wumva, ndetse n'umugore ushyira mu gaciro, ukunda abakozi be. Ntagashyira abakozi ngo abavunishe. Mu gihe umukozi, umwana w'umukozi yaba ameze nabi, abagira ngo abakozi. Sasa umugore uko yakarangaye, imashini iri hano yarazengurutse, itangira gukururwa umwambaro yambaye, umwambaro yambaye umugore. Imashini yakuruye ijipo yambaye, akubita umutwe ku cyuma, ahita atanga imihoho. Urebe ukuntu gupfa ari umunota umwe. Ariho bakubwira ngo umuntu yanyereye, yari yanze gutega moto ngo itamukoresha impanuka, akanyerera agapfa. Umugore uruganda, imashini yakuruye umwenda we, ahita akubita umutwe ku kimashini. Sinzi nimba adatanze imihoho. Bidatinze bamubangukanye kwa muganga. Katurere bimeze bite? Ni umugore w'umuherwe. Nuko tugatangiye, kandi ubona filime itangiye gutya, abantu inganda zitangiye kubamena imitwe, mumenye ko tayari ubu ndabafite. Mu ruganda basigaye bakora gusa, umugore ararwaye, baje kumubaga. Umusore warahari. దేవుళ్ళే కలిసొచ్చినా అమ్మా నీలాగా Atari hari imana nyinshi, ariko nta mana yagusimbura mama. చిన్నా నువ్విచ్చే ప్రేమే. Ati niyo bansaba kwishyura za miliyari z'amarupi cyangwa se amafaranga y'amahinde, ati rwose nkakubona nta ribi. ప్రేమించునా Ah. N'amaraso yanjye nayatanga mama, kugira ngo nkwereke ko ngushimira ibyo wankoreye. Umusore yaje kwita kuri mama we, akibukamo uburyo yatangiye akora akazi amwitaho. Mama batangiye kunyuza mu byuma, nka kuri ujya kugura telefone ugasanga barayifunguye, ati telefone yakozwemo n'umuntu. Iyo batangiye kumubaga nyine umenya ko nyine yakozwemo. Hey, ati telefone ntabwo nyigura wana, barayifunguye, cyangwa iyi laptop. Umusore akibuka mu buryo yajyaga amwambika amujyanye ku ishuri. None mama ameze nabi, ari kunyura mu byuma, bimeze bite? Ni wa mwana Aruru atangiye kwibuka mama ukuntu yajyaga amujyana ku ishuri, umwana akagenda arira, mama akishyura minesi, mama nawe agasigara arira: "Umwana wanjye agiye kwiga." Ibaze, mama yasigaraga arira: "Umwana wanjye agiye kwiga, ubu se saa 6 ziragera ryari ngo atahe?" Ati mama akora atitaye ku zuba cyangwa imvura, kuko abana be baba ari bosiye. Ni akaririmbo. Umubyeyi arakora buriya. Mama ari mu bitaro ameze nabi, ariko umusore akomeza kwibuka ukuntu mama yamwitayeho, mama yamuhaye keya. Ati mama buriya ashonga nka buje agira ngo twaduhe urumuri. Ati mama iyo ageze imbere ya mwana we ari kumwenyura, yibagirwa uburibwe bwe. Ati mama ameze nk'urusengero kuri njye. Umusore yajya mu kazi bamuha hasinya bikamunanira. Umukecuru yagiye amara amezi menshi mu bitaro, mpaka n'isabukuru ye baza kuyisereburira mu bitaro. Yakubise igihorihori ku cyuma, iminsi yaragiriye icuma. Umusore wari uvuye kwiga mu mahanga ngo akurikirane iby'uruganda rw'iwabo byaramunaniye nabyo. Byageze aho umukecuru bamukura kwa muganga, bamuzana kumurwariza mu rugo, kuko barabona kwa muganga akazi kabo bashinzwe baragakoze, byarabacanze. Nakubwiye ntukiyemere, jya ucisha make. Umukecuru yari muzima, ariko imashini inamukuru yahita agwa. Statement ఇప్పించారు. Uyu mukecuru yavuye mu bitaro amezi 6. కూడా 2 నెలలు దాటింది. Hashize amezi 2 umuzanye mu rugo. ఆవిడ కోమాల నుంచి బయటికి Ariko ntabwo arava muri koma. ఇది తనకి చివరి రోజులనే చెప్పొచ్చు. Nkubwije ukuri, niyo minsi ye ya nyuma. ఇంట్లోనే ఉంటే బాగుంటుందేమో. Byaba byiza ino minsi ye ya nyuma kugira ngo apfe ayimaze mu rugo. Umukecuru namwe muba ati imana isigaje gutwara umugaragu we. Sasa umusore ya jano muvandi yicaye munsi y'igiti. Umusaza wa jano bamuga ati: "Muvandi, muvandi, vayo." Ni umusaza wambaye imyenda y'idini. Umusore aramusuzugura, umusaza azamusatira, arangije aramukurura. Akimukurura hamwe umusore yari yicaye, ishami ry'igiti rirahikubita rinini, bivuze ngo umusaza aramutabaye. Uyu musaza amenye gute ko ishami ryari rigiye kugwira uno muhungu? Ni ikibazo, abimenya ate? Mbega ntabwo nabazanira ikiwani. Bidatinze yahise azana na wa musaza. Ni ba banyamasengesho uba usanga basenga baje hakuno. అమ్మ నీకు తిరిగి కావాలి. Wa musore, uragira ngo mama wakugarukire? Yego. అమ్మని బాగు చేయడానికి ఇప్పటిదాకా నువ్వే None se umaze gukora iki kugira ngo mama wawe yoroherwe? Ati ndumva namujyana mu bitaro byo mu mahanga. Udufaranga mama wawe yari yarakoreye yararuhiye, natwo umaze kutumutakazaho, sibyo? నువ్వేం చేశావు? Umaze gukora iki kugira ngo nyoko yoroherwe? నాకంటూ ఏం లేదు. Nta kintu na kimwe ubu mfite nakora. ఇస్తావా? Ese uramutse ufite icyo wakora ngo nyoko akire, wagitanga? Wumva amagambo. ఇస్తావా? Ese icyo nagusaba cyose wagitanga kugira ngo mama wawe akire? Uyu ni umupasiteri, ni umunyamasengesho. చేస్తాను. Natanga buri kimwe cyose wansaba kugira ngo mama akire, nagitanga. Ni umusore aramusaba iki? డబ్బు. Amafaranga yawe ngusabye ngo uyatange yose, ugatanga icyubahiro cyawe, ugatanga n'ibikuranga. Mbega iyo umuntu avuze ibikuranga, nimba nitwaga Rocky nabyo nkabyibagirwa, nkabitanga, sinongere kwitwa gutyo, ibyo byose wabitanga? గౌరవం. Nibyo umugabo amubaza. ఇవన్నీ కొద్ది రోజులు వదులుకోవాలి. Nkakubwira ni ibyo bintu byose wari ufite usa nk'ubyirengagiza ko ubifite mu minsi mike, ibyo bintu wabikora ukamara iminsi mike ntacyo ufite? ఇస్తావా? Wabikora ku bwa mama? Ati nabikora. అంటే ఏంటో తెలియని Wa mwana we, wakuze utazi inzara icyo ari cyo. Guhera uno munsi చేయించాచి ndagira ngo utangire kujya gusabiriza ku muhanda, ubeho nka wamfunguriye. Ndagira ngo ugende ube ku muhanda nka wamfunguriye iminsi 48. Nuyirangiza iyo minsi 48 uri wamfunguriye, mama wawe azakira. మా అమ్మకి నయం అవుతుంది. Ese ibyo mbikoze mama wanjye yagaruka? Umukozi w'Imana araseka. అలా చేస్తే Ibyo ngusabye nubikora, బిచ్చమెత్తుకుంటే మా అమ్మకు నయమవుతుందా అనకుండా అలా చేస్తే nta nubwo umbajije ati ese ninjya gusaba, urambajije ngo nubikora. నోటి నుంచి Ijambo gusaba nta nubwo urivuze mu kanwa kawe. Urumva ari gute uzajya kuba nka wamfunguri no kuvuga ijambo ngo gusaba bikunaniye? కాదు. Ikibazo si azakira. చేస్తే అవుతుందన్నది ఒక Wa mwana we, ikibazo ahubwo tangira wizere urebe bizaba. Nuramuka wizeye, తమకు పిల్లలు పుట్టాలని వాళ్లకు మాటలు రావాలని umwana iyo ataravuka mu bakora uko ashoboye agasenga ngo umwana azavuke. అంటున్నారు కానీ వాళ్ళెవరు నువ్వు అడిగినట్టు చేస్తే Ariko ababyeyi iyo bari gukora ibyo byose ngo twe dukure, లేదు అంటే వాళ్లకు పిల్లలు ntabwo bajya bibaza ibibazo nk'ibyo wowe wibajije. చేయబడ్డ వాళ్ళ ప్రాణం. Kuko umubyeyi burya umwana we aba ari amaraso ye, ari igice cy'umubiri we, ari ubugingo bwe. ఉంది అమ్మ ఆమె పిల్లల కోసం ఏమైనా సరే చేస్తుంది. Ati నువ్వు mama కూడా ntacyo తిరిగి atakora మీ అమ్మ kubw'umwana we. త్రికరణగా ఈ దీక్ష Nimba ushaka ko mama wawe akira, ugomba kubahiriza iyo ndahiro. కాదు. Ndabizi iyi ndahiro cyangwa iyi mwanzuro ugiye gufata ntabwo woroshye. ఏ విషయంలోనూ Ati kandi wa mwana we, muri iyo minsi 48 nguhaye ugiye kubaho ku muhanda usabiriza, ntuzigere na rimwe ukoresha izina ryawe. Izina buriya rirakora. Umukire nk'uriya ashobora no kuza mu kabari akavuga ati ati cyangwa kubura umusitari uzwi, ntuzabikoreshe. ఏ సందర్భం Icyaba icyo ari cyo cyose, ntuzigere wivuga uwo uri we. అయినా సరే. Icyaba icyo ari cyo cyose, ntihazagire umuntu umwe wigira umenya uwo uri we, kuri umukire ari we mukire w'inaha. నీ ఖాళీ చేతి Kandi buri munsi wawe uzajya utangira muri iyo minsi 48, jya utangira nta n'atanu ufite. Bivuze ngo wamfungurira hari ukuntu ashobora gusaba uyu munsi agahabwa 10,000, ejo mu gitondo akazaba asigaranye 5, ku buryo yabikoresha muri uwo munsi. Ati jya urara amafaranga yose uyarangije, buke mu gitondo ujye gusabiriza nta n'atanu ufite. Wumva condition umukire agira ubwoba. Umukire wakuze atarya nabi ari umukire, urabizi kajye kubitekerezaho, ndumva bikaze musaza. Hoshi igenda, sinigeze no kukumenya. Umukozi w'Imana abwira ati genda ubitekerezeho. Ese wabikora wowe uri kureba iyi filime? Kubivuga biroroha, ariko kubikora biragoye. Baguhaye iminsi 48 ubeho uri mayibobo usabiriza. Sasa umwana kugera mu rugo, umugore wari uri muri koma yatangiye gukanura. Muri koma iyo urimo ntunyeganyega. Umukecuru umenya avuye muri koma kandi umusore atarajya gusabiriza. Bigenza ute? Mama, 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 ndakwinginze mfasha nicare mwana wanjye. Mukecuru ahise ava muri koma. Ubwo bivuze ngo ntabwo ari ngombwa ko umusore ajya ku muhanda gusabiriza we, ubwo si ngombwa. Ariko se uri kureba iyi filime, ubundi wabikora bigusabye? Jya ku muhanda we nka wamfunguriye. Umuhisi n'umugenzi umubwira ati wamfunguriye, wari umukire wa mbere mu gihugu. Mama. చచ్చిపోతాను అరుళ్. Ese mwana wanjye, ndaza gupfa? Umwana atoya. అసలు ఇంకా నీతో ఉండాలనుంది. Mwana wanjye, ndumva ngishaka kumarana igihe nawe. Niyo magambo umukecuru amubwira. Ese ari uraza kuntabara ngiye nka mama wawe? Kumbe umusore nibyo yarotaga. Mama wari kumubwira ati ese uraza kuntabara mwana wanjye? Yarotaga. Ibaze kurota mama wakubwira ati wantabaye mwana wanjye, kandi hari umukozi w'Imana wakubwiye uti. Yatangiye kwibuka amagambo umukozi w'Imana yamubwiye: genda umare iminsi karani witi karani w'ijuru. Akibuka amagambo mama yamubwiriye mu nzozi. చేస్తే Sasa arakora iki? Arizera Imana ajye ku muhanda ajye gusabiriza, cyangwa arabifata nka za njuga z'abakozi b'Imana b'abapasiteri? Hari abapasiteri nyine babeshya, ariko si mwese, si mwese, ndabazi. Umwuka ejo bundi nabimfashamo nzabarondora da. Nimva akanyarira cyangwa akadeshi nzabarondora, ariko barahari nubwo atari mwese abenshi. Ariko muvugisha ukuri muri abana beza. Umusore yaraje hano afata ku ntake ze, afata telefone. పెదనాన్న వచ్చారు. Umva, oncle wawe aje hakuno. Sasa wa musore Aruru, oncle we yaje kumureba. Oncle we ni cya gisasu twabonye gikunda amafaranga. ఆరో స్థానానికి పడిపోయాయి రా నీ రెండు మిల్లులు. Wa mwana we, uruganda rwacu rwa inganda zacu ebyiri zimaze gusubira ku mwanya wa nyuma. ఇప్పుడు వచ్చానంటే నువ్వు బిజినెస్ చేసే పద్ధతి బాగాలేదని చెప్ప. Wa mwana we, business isigaye ipfa. Oncle. అమ్మకి బాగోలేదు. Mama wanjye ameze nabi, ararwaye. నేను Ubu ntabwo ndi gutekereza kuri business cyane, ndi gutekereza kuri mama. పెట్టుబడన్నా Rero rekeraho gukomeza kugira uruganda, rugurishe. పెద్ద ఫ్యాక్టరీ చిన్నది. Sawa, uruganda runini ruto ndaza kubigurisha oncle, ariko mama wanjye amere neza. పెద్దనాన్నతో కొనొచ్చు. Rajesh, ukorane na oncle wanjye, iby'uruganda muzarugurishe. Nimbona umuntu ugura izo nganda muzazigurisha, kuko inganda ntabwo zifite umuntu uri kuzitaho. ఎందుకురా? Ngiye kumara iminsi 48 ntari hano, yabwiye secretary we. Wimbaza aho ndi, ninjye uzajya kwihamagarira. ఇక అన్ని నువ్వే చూసుకో. Umuntu wese uzajya uza ujya umwitaho. Yabisigiye inshingano secretary. Umva, ndagiye. మిగతా వాళ్ళందరికీ నేను ఫారెన్ ట్రిప్ లో ఉన్నాను. Abazajya bakubaza aho ndi, uzababwire ko nagiye mu bihugu bya kure, iyo kure, iyo kure muri Amerika hafi aho. Umusore ngo aragiye. Umusore yarasezeye ati ngiye kumara igihe iminsi 48. Harabisaba kuba unizera Imana. Bakubwiye ati jya ku muhanda usabiriza, akenshi uhita uvuga ati ah, ubundi se najya kubikora ntanakire wanaka, abakozi b'Imana baba banabeshya. Niko abambere batangira kuvuga. Sasa umusore yafashe icyemezo, yizera Imana. Buriya kwizera, Bibiliya iravuga ngo kwizera birarema. Hey, Korowani nayo ikavuga muri sura yayo ya 178, ikavuga ati atabati masahini. Kwizera ni ikintu gikomeye cyane. Kwizera subhana wa tala, amahoro y'Imana mwishimire. Urumva inyigisho zose, amadini yose, ikintu kwizera ni ikintu bubaha. Si Isilamu, si abakristu, si abasenga iki, bano basenga Buda, ariko nabo barizera. Sasa umusore yaje muri dushe, yateze indege, ariko ndagira ngo ukurikire. Mbega mu gace yari atuyemo baramuzi. Yateze indege, usanga uwindi ari bunini, ava mu mujyi umwe ajya mu wundi aho basa nkaho batamuzi neza. Ikote ryamuhenze yaguze senkana, arabanza arisigaho. Umva, me jacket. Wibagiwe ikote ryawe, boss. Yiyemeje menye kujya kuba wamfunguriye ikote, arizana hano. Yaje hano ku kibuga asiga igikapu cye. Ndayobye, ibintu atangiye kugenda abyikuraho. Hello sir. Umva, boss, vayo hano sha, vayo. Mwe muraza mugata ibikapu hano, si mwe musigamo ibisasu? Baramugarura ko musize ibikapu byanyu. Oh, nari ngiye gukamura. Oya, nta kibazo, kijyane mu gukamura, nta kibazo, si mwe musiga ibisasu. Sasa yateze twegerane, afite amamodoka menshi. Filime bayise Biliyoneri. Yatangiye kureba ba wamfunguriye, ni umukire, ni umugaga, yakuriye mu gikoma cya avoka. Ibaze kujya kwicara ku muhanda. Nawe uri kureba iyi filime, nubwo bitaracamo neza, ntabwo wapfa kujya kuba wamfunguriye. Arishyura. Umva, wingarurira, yagumane, yagumane. Sasa umushoferi kureba hano, boss, boss we. Kumva umusore byose yabisize mu modoka, igikapi n'inkweto yarazisize. Arangije mu rusengero. కాదు. Ati: "Mana, iyi ndahiro narahiye ntabwo yoroshye." Mu minsi 48 ntabwo yemerewe gukoresha izina rye ఉపయోగించకూడదు. Kubazwi uko byamera kose, nta muntu ugomba kumenya uri we. Wa musore we yaje gusenga. అయ్యా ధర్మం చేయండి. Mwadufunguriye, mwadufunguriye. Abafunguza benshi uba usanga bari mu zabukuru, batareba, baramugaye, abandi barabana n'ubumuga butandukanye. Uyu we ni umusore ukiri muto, ufite n'amafaranga, ufite n'imbaraga. Sasa utwo asigaranye mu ikofi, yakuyemo ifoto ya mama we ధర్మం చేయండి. ayibika mu mufuka. Arangije afata ibifaranga yari afite byo guke yari akenyereyeho, arabibaha bigabanire. Arebye saa sita zirageze, umunsi urenda gutangira. Umunsi wa mbere n'uyu, saa sita agomba gutangira akazi. Ibyo gutebeza, sasa ba wamfungure bano batangiye kugabana amafaranga. Mwana, ni 8200. Musaza, 200. uriya mugabo ninde utanga amafaranga narcara, abandi batanga uduceri. Sasa kunino umusore yiyemeje gukora ibyo bamusabye. Bimeze bite? Umusore arangije za kunino munsi y'imodoka, aza mu modoka nimba ashaka kuyiba. Kuko iyo modoka hari ukuntu utwara ugasanga nimo ibintu by'umukara, atangira kwisiga ase nabi nyine, ase nka wamfunguriye. Uwo ari umukire wa mbere mu gihugu, za miliyari zifite. Dore ngo arisiga imyanda, biriya bisaba ube wizera. Devdas అర్థమైందా? Yaje hakuno asanga bari kuganira. Ni umusore afite na fraîcheur, yakoze inda, urabona rwose, ukabona ko yariye rya tungo bita ngo umukiza cyane. Umva, muri aho? ఏం లేదండి sorry. Ntacyo, ntacyo, mumbabarire. Yabuze n'ahera ababwira ngo mwamfunguriye. Yabonye n'abarusha amafaranga, ari ubwana bwo muri segonderi no muri bwa university, abona ni ubwana arusha amafaranga, atinya no kubusaba. చెప్పండి sir, auto కావాలా? Urashaka kujya nyakubahwa? Paper. పేపరా? సరే తీసుకో. బిచ్చం అనే మాటే నీ నోటి నుంచి రాలేదే. Wa musore we, na n'ubu kuvuga ijambo mbabarira byakunaniye. Urumva ari gute uzabaho nka wamfunguriye? మా Umusore akifitiye icyizere muri we. ధర్మం చేయండి అమ్మా. Mada, mwamfunguriye. Yaje kwitoza ukuntu azajya avuga mada garamfure mwamfunguriye, biramucanga, ntabwo amenyereye gufunguza, we aratanga. Nyagasani, wamfunguriye, byamucanze. Yaje kwitoza ukuntu ajya gusabiriza, ariko uzi kujya gusabiriza kumva uko asaba ari gusenga. Yaje yakora ino bose: "Mwamfunguriye." "Genda wakigoryi we, twe dufungurira abantu bamugaye." "Mwamfunguriye." Ni igisore cyakoze ibaba, kimeze nk'icyateruye ibyuma, ni kizima, kiri gusabiriza hariya, sinzi ko hari n'uwapfa kuguha. Atangira kwibuka mama we. Umwana yakuze ari uwo mu bakire, nta nzara yigeze amenya uko isa. Niko wambwiye ati ntabwo wigeze umenya inzara. Yaje yakora kare kagenda, natwe byaraducanze. Yaje no gusaba bamwe b'udutaro: "Mwamfunguriye." Ngo ngwiki? ఆకలేస్తుంది డబ్బులు. "Inzara iri kundya, mwamfunguriye." Mfasha gutya nkwereke, wansererezi wa kigoryi we, urufite ibibaraga wagira ngo ni ikimoso, ukaza gufunguza wagiye kwikorera imifuka. Mpereza inkoni dukubite imbwa sha. Izi mbwa nizo ziteza inyuma igihugu. Imbwa ni umusore ikaza isabiriza, barakubise. Nimwe musebye igihugu, mwokapfa mwe. Barabwira mwihangira imirimo, mukajya gusabiriza muri abagabo. Batangiye kugikubita. Aje kwicara, ni umukire, bariya bamukubita ni ba gafifi, arabarenze. "Wamfunguriye." Sasa nawe yatangiye akazi ko gusabiriza, ariko bari kumubona bakabona nawe akwiye kubafungurira. "Wamfunguriye." Ibaze, watangiye kuba uri wamfunguriye, ariko ba wamfunguriye bagenzi bawe bari kugusaba. Yatangiye kureba ubundi abasabiriza bari hakurya na benshi bibanira n'ubumuga. Ati baba basaba icyo kurya, bahangayikishijwe n'icyo kurya, basaba kugira ngo bare kubabaho umunsi. Ni akaririmbo. Abasabiriza bari hano, we byamucanze, ruracyafite fraîcheur, niyo rwakwambara nabura uramubona ukamubonamo ibiryo. Yatangiye kwibuka inshi yariye abaginga. Sha, nanjye uru narukubita ruje runsaba uruntu, ni ruzima, ni urusore. Ibaze ariko ati abakire bagiye bereka abakene utubabazi duke, isi yahinduka paradizo. Oh, ni akaririmbo. Sasu yarebye abantu agiye kubaho nkabo, ni abantu arenzeho. We ni muzima, yarize, avuye kwiga mu bihugu byo hanze mu Burayi, yaraje guteza igihugu cy'iwabo imbere, akontorora inganda z'iwabo. Bahise bamusaba kuba wamfunguriye. Abandi basabiriza nta n'intoki bafite, arasabiriza ate? Ari byo bavuga ngo biragoye burya ko umukire yazinjira mu bwami bw'ijuru. Uyu mugabo yari umukire. Sasa mu nzira agenda yatoye igiceri cy'100, nimba atari 50. Ni umusini wana, nta n'irindazi ririmo. Umusore yakomeje kugenda mu mujyi. Uyu ni umunsi we wa mbere, nako umunsi nturarangira na masa, inzara itangira kumurya, kandi yari amenyereye kubyukira kuri dendo. Atangira guhura n'abapagasi biyarurije agapura ka turuwasa. Ayo muginga ntasha haha, abiyarurije agapura ka turuwasa. అన్ని ఉన్న ఏదో కోరి చెయ్యి చాచి అడిగేను. Ati muri iyi si twese tuba dushaka ibyo abandi bafite. Ati niyo mpamvu umuntu wese muri iyi si ni wamfunguriye, kuko buri umwe hari icyo uba ushaka. Ubu umukire ushaka ubukire burenze uri wamfunguriye, nawe uri munsi yawe usabiriza ku muhanda nawe abasaba ni wamfunguriye. దేవుడే మాత్రము దిక్కురా. Ati Imana yonyine niyo murinzi w'abo ngabo bari kwicwa n'inzara. ఒక్కటి దొరకకపోగా నీకు అవమానం ఎదురబ్బును ఇక్కడ దిన Ati buri munsi burya wabona icyo washaka cyangwa ntukibone, n'ubundi ukomeza wumva hari ikibura. Niko muri iyi si tubayeho. Ese biragenda bite? పీడక ఉండర దేవుడే Umusore yaje hakuno sasa, mu nda atangira kumurya icyo mu nda sasa kuryama ahantu ba wamfunguriye baryama, nimba hari ibiheri, nimba ari ibiki, nimba ari inda, bitangira kumurya gegegege. Bariya bagingara gegegege, nibwo akiharyama, ntabwo araharyama neza, ntaraba. Uyu ni umunsi wa mbere. Sasa umunsi wa mbere nturarangira, iminsi 48 yarayimara ate? Yaje hano aho bagaburira ba wamfunguriye bose, nawe yaje gusaba bya biryo atajyaga arya, kuko inzara imwishe burya niyo iryoha. Yatangiye kubirya, atangira kurara ku muhanda. Afite amazu mu murwa, afite ibipangu, afite imidugudu yubatse, ariko ari ku muhanda. Ibi byose arabikora kubwo kwizera Imana, avuga ati ibi nimbikora wenda Imana iraza kugira gute? Gutabara umubyeyi wanjye. Bimwe bavuga ati bisaba kwizera Imana. Niyo mpamvu ambwira ati kwizera buriya ni ikintu gikomeye, ariko mwe sinzi mufite ikibazo cyo kwizera Imana. Mwajye mwizera Imana. Noneho ikibereka ko mutizera cyane, nanjye njya mbona niyo nzanye filime mwizera ubusa. Noneho Rocky filime yazanye ni nziza ra, kandi murabizi nta filime indaba. Mufite ikibazo cyo kutizera. Yaraye ku muhanda, ni umukire gatorore, bamwise Aruri. ఆకలేస్తుంది. Nyakubahwa, inzara kiri kunyica. మాకు పేపర్ కప్ బొక్కరా నీ బొచ్చది. Umva, ndaguha agakombe k'icyayi gusa wana. Sasa yagize gutya azana agakombe. ఏయ్, నువ్వు పక్కకు జరగవయ్యా, కస్టమర్ కి విలువ ఇవ్వయ్యా. Wa mukingo, iva mu nzira, abakiriya dore baraje. Kumbuye nawe yaraje gusabiriza. Va mu nzira dore abakiriya baraje. Kumbe nawe yaraje gusabiriza, baravuga ati dore umukiriya yaraje, kubera bamubona na fraîcheur, kumbe ntibazi ko ubu nta kintu ariho. Yakomeje imbere mu nzira agenda, fate sha, arabatangiye gukubita mu nzira agenda, arabamukubise ni bande yigendera. Bivuze ngo baracyamubonamo imbyeyi. Mani vayo tumusake mwana, tumusake. Baramusatse, musake mwana, baramwibye. Bivuze ngo yari ari gusabiriza, ariko ni ukuvuga ngo aracyagaragara nk'imbyeyi kuba yambaye silipa. Uzarebe niyo yambariye ikabutura y'amafuti na silipa, n'ubundi uba ukibona nsa nk'amafaranga. Sasa uyu nawe yambaye kamambiri n'ibipantaro by'amafuti, ariko n'ubundi aracyasa nk'amafaranga. Iyo usa nk'amafaranga uba usa nk'inoti. Baramwibye jya, baranamukomye. Ibaze wamfunguriye ariko ugifite n'ibyo abantu baza kwiba. Uyu ni umunsi wa kabiri, uyu ni umunsi wa kabiri. Bimeze bite? Tuvera tugaruke hakurino kuri rwa ruganda rw'iwabo, kuri rwa ruganda rw'iwabo. Oncle wavayo, uyu oncle baramubwiye ati nabona abakiriya azagurisha zino nganda, n'ubundi ntiziri gukora neza, ntizifite uzitaho. Oncle wavayo. ఎండీని కలవాలి. Cotton డివిజనా? అవును. Ndashaka kureba managing director za kurino. Ni oncle we. Mzee Azanu n'ikiwarata passage. రండి. రావయ్యా సేటు అరులున్నాడు. Karibuni, karibuni. పొద్దయ్యా సైమ పెట్టి. Aruri arimo. Sasa oncle aje kureba Aruri, ntazi ko Aruri yagiye gusabiriza. Hagarara hano, tangira kureba rwa Aruri. Iki cyana sha cya mushiki wanjye cyaranyiranye. Uyu mugabo akunda amafaranga. Italian cuisine అంటే చాలా ఇష్టం. Aruri yakundaga rwose imitekere muri Itali. Mwakire ibyo yamuhaye hano. ఇంకా నువ్వే అరులతో మాట్లాడు. Umva, hamagara Aruri muvuganisha. అడగటం మర్చిపోయాను రెండు రోజులు. Aruri maze iminsi 2 muhamagara, telefone ye ntayiriho. అది Nyine rwa sekereteri we. అయ్యా నాతో Ndi oncle we, mbwira umwana wanjye ari. Ntabwo ari ukomeza, nyakubahwa. కానీ మలేషియా కానీ వెళ్ళాడే. Yagiye muri Bangkok cyane Malaysia. ఆ ఫోన్ నెంబర్ ఇవ్వు సీటుకు వచ్చే. Mpereza nimero ze nze kumuhamagara. లేదు అతనే ఫోన్ చేస్తాను. Nta nimero yasize, yarambwiye ngo niwe uzanyihamagarira ampe nimero tuzajya tumuhamagaraho. దగ్గర నెంబర్ లేదా? Nta nimero ze ufite twamubonaho? Oncle byaramucanze. Uyu mwana agiye ati: "Mwaramutse nyakubahwa, Aruru yaba arimo ra?" Passport renewal. Nari muzaniye pasiporo ze, yari yagiye kuyigira nshyashya. ఎందుకు అబద్ధం చెప్పాడు? Kuki uriya musekereteri wambeshye? Ni gute umwana yagiye mu bihugu byo hanze nta pasiporo afite? Bivuze ngo hari ikintu bari kumpisha. ఫ్యాక్టరీలకు కలిపి నాలుగు Bose bari abantu uziko bafite inganda zihagaze miliyoni 440 zifite agaciro. కలిపితే దాదాపు. Bivuze ngo ziriya nganda uko ari ebyiri zihagaze hafi miliyari. అంటే మనవి కొంచెం తక్కువే. Bose bafite inganda zirenze izacu, baraturenze. Ikigoryi cyaramututse: "Wa kigoryi, uri kungereranya n'abandenzeho." Yarababaye sha boss. Urushoferi rwe namubwiye ngo: "Boss, bari abantu baturusha amafaranga, bakurenzeho." Yakubise ikigoryi: "Wa kigoryi we, ntukajya unyibutsa abandusha amafaranga." Boss, mundeke. Ikigoryi gusa, nzakwica ubutaha, gifite umunwa wakinaniye. ఎక్కున్నాయి కానీ నా పిల్ల ఒకటి తెచ్చింది కదా late. Umugore wanjye ataza kubyara abana babiri ngo mbagabanye inganda zanjye n'ibyo nari ntunze, mba mbarusha amafaranga. అక్కడ వాడు ఒక్కడే వారసుడు. Ati: "Niyo mpamvu uriya musore bamubyaye wenyine, akaba ariyo mpamvu bamuraze uruganda ruhagaze za miliyari." Umusore ari no ku muhanda, abandi bari kurwanira ibintu we yabitaye. Sasa tugere kuri ba wamfunguri. Umva musaza, dore wa mugore wambaye sari y'umutuku uriya ajya aduha amafaranga. Madamu, mwahushyemo mwadufunguriye. Barabafungurira, mwana bampaye 5. ఐదు రూపాయలు వస్తుంది రెండు రూపాయలు పెట్టండి. Baba wamfunguriye bari hafi y'urusengero. మోసం చేయకుండా. Buriya ba wamfunguriye bajya gutegera abantu hafi y'urusengero, ko umuntu aba avuye gusenga, pasiteri amubwira ati: "Mutangire mukore neza." దయగల మహా. Kwisaka biroroha cyane kureba uje hano uba ari gufunguza gusa umwe. మళ్ళీ వచ్చారు. Kuki yise ugarukara? తిరుగు అడగకూడదు ఏమయ్యా దానికి కాదు సార్ మీతో కలిసి. Nanjye ndashaka kubiyungaho. Ahubwo ejo yabaye amafaranga menshi. మీరు కూడానా ఎందుకు? Ngo iki? Urabizi. వచ్చే ప్రతి ఊడికో ఫ్లాష్ బ్యాక్ ఉంటది ఆడాడు ఫ్లాష్ బ్యాక్ చెప్పి అది మనం Uyu mugabo natubwira inkuru ye turaza kubabara, tumusubize amafaranga yaduhaye ejo. Sir. Reka tumubwire nawe yicara aze dufunguzanyeho kugira ngo atubwire inkuru. Yicara, icara nawe ufunguze. Azana agatebe, aracyafite ubwibone, ntabwo yakwicara hasi, aracyafitemo umwiryo. Kuki wicaye hejuru? Cash counter. Umeze rega nka cashier wacu, niwo tubara amafaranga. Icara hasi nka wamfunguriye. Wa kigoryi we, ntabwo ari uko basaba wicaye nka boss uri mu biro. Shyira akabuno hasi uce bugufi. తిరిగా. Icara hano, hindukira, icara hano. మన వృత్తిలో మొదటి Winjiye mu mwuga ariko isura yawe iracyafite fraîcheur sha, urasa nk'imireti, urasa nk'ibicapati by'amafuti. కూడా జాలి కలిగి. Sha, wowe na Mariya Tereza akubonye ntago yagufungurira kabisa, kandi ariwe munyemwe na Tereza ntiyagufungura ukuntu usa, ufite fraîcheur. Bakuyeyo cirage, banza wanduze ishati mbere na mbere. Bamukubita ibicirage mu maso bagire ngo uri rutumivu. Batangiye neza neza isura baragiye barayisiga iba umukara, asa nka Julius Chita. రోజు చేయాలా? అవసరం లేదు. None nzajya nisiga cirage buri munsi? ఇప్పుడు హీరోలు మొదటి సినిమాలో Aya, urisiga iminsi 2 cyangwa 3 biba bimaze kukumenyera. Urabona umuntu ukina filime, akina filime iya kabiri niba bataramwakira. అందంగా తయారడని అర్థమా అలా అని audience mind set. Ariko iyo amaze gukomeza agenda akina filime, abaturage batangira kumukunda, atari uko ari iboga, ahubwo ari uko amaze kubajya mu mitwe. చేసుకోవాలి. Natwe rero niko bimeze, numara iminsi 2, 3 hano ntabwo ari ngombwa ko wisiga cirage. అడిగి disturb. Bazaba bamaze kwiyakira kuri wamfunguriye. ముందు వాళ్ళని బిచ్చమెత్తు. Ntago nanone dusaba abantu bari kwinjira mu rusengero ya. Urabareka bava gusenga, akaba aribwo basaba bafite amavuta, ukabafatirana n'aya mavuta. అంటే వాళ్ళది. Ukabafasha, ukabasaba, kandi ugira icyo amwereka ati: "Wuhamo umubyeyi." అందరూ బయటకు వస్తారు రా మనం duty. Ndabona noneho amasengesho agiye kurangira, reka twitegure tubasake. Abavuye gusenga, mwaduhaye, mwahushyemo. అమ్మా. Mada, iki cyo ntawe uri kugiha. చేయండి స్వామి అయ్యా. Rwose muduhe. అయ్యా. Umukire wa mbere atangira gusaba. అమ్మా. Yarasabye bwa mbere na mbere, ya mbere yarayakoreye, yumvishe bimucanze, ntabwo yari azi ko hari umuntu wamuha nk'umukire urenze cyane, urenze bano bose bamuhaye. Ntabwo yumva ko hari umuntu wamuha. Yarebye amafaranga 5 bamuhaye, yumva rwose. Ayakiranye yombi, ntabwo yarazi ko ari uwamuha. No improvement. Yahise aza kuyashyira muri telefone amagare. రెండు రోజులుగా కాళ్ళ కూడా వాపు వచ్చింది temperature. Mama wawe rwose ubushyuhe buracyari hejuru, nta kirahinduka, aracyameze nabi. Ajya. Ku munsi wa kabiri yatangiye kumva ko mama wari buyita akira. Hari ukuntu Imana ibahigiye mugasanga muri kuyihutisha. Eh? Uyu dufaranga twa mbere yamuhaye yahise aza kudushyira muri telefone ahamagare piburifone avayo kugera hano hari uwamugonze. Mwemuritse sasa kugera hano mu nzira agenda hari agakobwa keza yabonye, abona amafoto y'akarayazi akazi hehe ku mbuga nkoranyambaga. Arabona amafoto y'aka gakobwa yajyaga yabona ku mbuga. Kugera hano disi agakobwa kabonye uryamye mu nzira, nimba yafashwe n'igicuri ari yabonye aryamye hano hasi. Uriya ni umugabo uryamye mu muhanda, nimba ari igicuri, nimba ari doze. Umusore areba areba agakobwa kari gufasha umuntu hano, kabonye umuntu uryamye hasi gakuriye telefone karayimwaka mufuka. Ero ntago njye munzi. నీకు తెలిసిన వారొకరు ఇక్కడ. Umugabo muziranye ariko yasinze aryamye hano muri rond-point kwa Rubangura, nari mbonye mu bantu bamuhamagaye urimo. Wine shop దగ్గర. Ati hakuno no kwa Rubangura hano hari akaduka k'amayoga, niwe umugabo waryamye, byibura yakoze akazi ashinzwe. ఒక చిన్న పిల్లకి తండ్రి అమ్మాయి తాగు. Ati mama, hano hari umugabo wasinze ariko wabona afite abana. తీసుకొస్తా. Buriya disi babona abana be bamutegereje bavuga ati papa agiye kuza abazaniye ibitabo, none umugabo yasinze. Uyu musore disi yabonye umukobwa, abona yari amuzi ku mbuga, ariko abona ni umukobwa mwiza ufasha, akomeza imbere yaje hakurino maze kugera hano. ఈ రోజుని నీ ఖాళీ చేతి Yibutse amubwira ati tuzajya ujya gutangira umunsi buri gihe nta n'atanu ufite, nimba yasabye bakamuha amafaranga ajya agenda ayature yamaze gukuramo ibyo arya. Mwamfunguriye mwokabyaramo. నేను అడిగినప్పుడు నువ్వు ఇచ్చావా ఆ? Wese ngusabye wama, ndashonje ni ukuri huhamo. ఈ సిగ్నల్ దగ్గర police. Umva urabizi urabona. Signal దగ్గర ఇస్తాను. Tugende ndaguhera amafaranga. వచ్చిందా బంగారం? Ndaguhera amafaranga hakurya iriya. Kumba ari kwibwirira chérie kuri telefone. Madam madam. Mama mwadufungure mwadufungure. Madam madam. Kumbe hari abazungu bahari. Thank you God bless me. Murakoze cyane, murakoze cyane bose abazungu barabahaye. Umusore noneho bamuhaye mu madolari, babahaye mu madolari ni abazungu. Correct గా లెక్క పెట్టావా commission? Mani mwayabaze neza, ubwo baraduha amarupi 950 na barayagabanye, abazungu babaha utudolari. Mani nawe akira, nawe akira. Shirt. None se tujye kugura nk'ishati ko iyi ngiyi iri kunuka, umva umuteto, kandi tujye kugura ishati. Sasa bamuzanye hakuno ino ni ba wa mfungure bamazemo igihe. ఇట్రా ఇదే bro. Arore ngwino tukwereke sha. లోపలికి రా మొహమాట పడుకు. Injiramo indani nkwereke. ఇదే మన షాపర్ stop. Hano niho duhahira. Kumbe bafitemo inkweto nziza, amaparufe, amavuta, imyenda irenze bayifitemo hano. అవి వాళ్ళు వేసుకునేవి offer. Iyi ni imyenda twambara iyo twarangije akazi. ఎంత? Wowe wambara size ingana gute? నీ దగ్గర ఇన్ని ఏంటి? Ko mufite imyenda myiza myinshi. టిఫిన్లకి భోజనాలకి 40 50. Umva iyo twamaze kurya ibya saa sita n'ibya nijoro no ku manywa, ahasigaye nyine natwe tuguramo imyenda myiza. Ba wa mfungure buriya batari mu kazi bari iwabo baba babarusha ingo nziza, babayeho neza kubarusha mwe mubafungurira. Ndababwiza ukuri, ndavuga ariko abo mu Buhinde binasinzi. ఉంచుకో అందరూ పనులు పూర్తయ్యాక 6 దాటాక ఓ పెగ్గేసుకుని ఇంటికి చేరుకున్నారనుకో. Ah, iyo turangije akazi turagenda tukanywa buri umwe nk'icupa rya wayini, nk'amacupa 5 6, tugataha twasinze. Ati akazi kacu ko gufunguza karangira saa 12. ఓకేనా? Nyuma y'akazi rero ko gufunguza natwe tujya kurya isi, turi abantu nk'abandi. బట్టలు ఇస్త్రీ అవుతాను కూర్చోమంటున్నాను కూర్చో. Icara hano, ariko imyenda irimo hano hasi tuyitere ipasi, kuyicara ni ukuyitera ipasi umusore sasa. ఇచ్చాడు కదా అని ఈ shirt. Umva iyo myenda myiza tukugurishije rero ejo utazaza uyambaye mu kazi. Uje wambaye neza ntawaguha n'atanu. కళ్ళు ఉండకూడదు. Uza mu kazi wambaye nabi, nijoro wajya kurya isi ukambara neza. దగ్గరికి వెళ్ళి అడుక్కోవాలని ఆశ ఏంటి శుభ్రంగా ఉన్నావంటే డబ్బులు వేయటానికి వాళ్ళకి మనసు రాదు. Ati impamvu twambara imyenda minini twogoshe n'ibyanwa దానికి మించి ni ukugira ngo batugaburire, tubafunguze baduhe. మానంతో మర్యాదగా ఉండాలని. Turamutse dusa neza babona turi abanyacyubahiro ntibadufungurire. శుభ్రంగా ఉన్నాం తమ్ముడు వెళ్ళి స్నానం చేసి ఈ షర్ట్ వేసుకో నీకు నచ్చింది కొనుక్కొని తిను. Ariko nanone dusa nabi tukambara nabi, ariko nanone tukarya icyo dushaka. Niba bamfunguriye tugaruke mu karesitora kari hano. Kumbe wa mukobwa niko akora mu mwe twabonye ku manywa. Resitora yabo irimo amasazi, nimba atari imibare kuyica. Ni abakobwa twabonye ku manywa. Umubu wundi akubita urushyi, akubita umukiriya hasi, akubise umubu. Kumbe kureba kano gakobwa asa nk'uwajyaga akabona ku mbuga nkoranyambaga, arakazi. Sorry. Mumbabarire. నిజంగానే. Ni ukuri nashaka gukubita iyi sazi, ntabwo ari wowe. Oya, ntaribi, ntaribi, ariko ari ikigabo kimukubise, mon cher. Kumubwira ngo wari ugiye gukubita ubu yaguhitana, mubivuga nyine muvuye mu ngumi muri kuri polisi, ariko ko ari umukobwa nyine urapfusha. Aha ntaribi ko ntanababaye se, rega ndi umusore. Ugasanga umukobwa yatangiye kureba bogari, mbega ibogari icyo atazi ntiwamfunguriye. Yamanutse kuri mena areba ko kurya gahendutse. Muko banza ujye koga intoki, nabonye utakarabye nyuma yo kwica isazi. ఒక small pizza. Aracyifitiye isuku ye. Unzanire na pizza. Aracyifitiye isuku yo mu rugo. Ngiye gukaraba intoki ubone kunseriva. Icyo atazi yageze mu buzima bubi. Girls, customer. Umva, dufite abashyitsi. Kumva iyi resitora menya nta bakiriya igira, nta bakiriya igira, ku buryo babonye umukiriya babona ni ibintu bidasanzwe. Si umukobwa yabonye ibogari, mbega ibogari! Yesu Kirisito, wabona disi buriya agikora gifite amafaranga cyaranagafashe. Kumva icyo atazi ni wafungure, icyo atazi. Tugaruke kubarara mu mujyi. Telefone, telefone kubarara, ni abarara bo mu mujyi. Bya biraro byo mu mujyi ni ibiraro biri mu nzira byigendera. Kugera hano batatu bavuyemo. Bose afite ikihe kibazo? వెళ్ళిపోతున్నాడు జేబులో పైసా కూడా లేదు. Bose adusize hano man, nta n'atanu adusigiye mwana, kandi akabari karafunguye. Ubu se turanywa iki mwana? Sasa tugaruke kuri wa wundi uvuye kurya, aracyafite utudorari ejo bamuhaye yavunjishije, abona n'amafaranga menshi man. Uriya muginga afite amafaranga agiye kuyatura. Umusore yafashe amadolari, amafaranga 1000 arayatura man. Bivuze ngo umuntu utura amafaranga 1000 ku ikofi aba asigaranye nk'500,000. Uriya niwe mukire tugiye kureba. Kumbe uyu ni wamfunguriye, ari mu nzira agenda baramugota, babonye atura 1000 man. Waduhaye 1000 aho se musaza? Nta gihumbi mfite. అయితే 500 ఇవ్వు. Basi duhe senkisa musaza. లేవు sir. Ni ukuri nta mafaranga mfite, ayo nari mfite yose ndayatuye. ఉన్నవన్నీ Uri kubeshya. వెళ్ళి బిచ్చం ఎత్తుకుంటా. Wowe watura amafaranga yose se urasabiriza? Yego ndasabiriza, ndagukubita wa muginga we. నిజమే sir. Ndababwiza ukuri, ndasabiriza. డబ్బుల్లో నా ఖర్చులు తీసేస్తే Iyo maze gukuraho ibyo nshaka, nariye nanyweye, asigaye yose nyatanga mu rusengero, nkasubira gusabiriza. Dollars ఇచ్చారు. Ejo nibwo abazungu bampaye amadolari. Wa kigoryi, ibogari nkawe urasabiriza mu gisake sha, mu musake. Baramusatse bamusangana ifoto yamuye gusa. డబ్బులు కానీ super figure. Muginga nta mafaranga afite, afite ifoto y'umukobwa mwiza sha. Bakubita hasi. Dore ngo baramwiyenzaho, yifitiye ibibazo bye, ari mu masengesho asenga iminsi 48 ngo arebe ko mama we yakira. Bamusanganye ifoto ya mama we, mama we akiri muto. Kagafoto ko mbona ari kabi mwana. ఎప్పుడు తప్పు చూడకూడదు. We ntabwo urabona abakobwa beza man, kugendana igifoto nk'iki. Bukeri kuvuga mama we nabi, bogisi arabahindukiza bayobye. Vuga mama we nabi, mama we ari muri koma. Bafata ya foto bayinaga mu mazi. Dore ba basoresore b'i Kigali bahaza ibimogi, bamwe baza bakubwira ati duha amafaranga man tujye kunywa inzoga, bitinse bakayiha. Sore mwabiko ni kimwe, umuntu ari mu kazi yaje gusabiriza, yari magagari nari magaga bagise ngumi yariye neza, akora siporo, yiga neza, niyakubita nyine haba harimo imibare yize, gukubita matematike, kubita matematike. Buri muntu wize akubita neza ashaka uko ashyiramo na ka fizike. Aha ikigoryi kimwe cyaje kwihisha, sore yarabakubise, yagukubitiye imbwa hano zigenda zanduranya. N'undi munsi bigoryi, umuntu arajya kwisabira, kumbe dore ka kagoryi kagenzi ka haguruka musaza, ni akabwa karakidusi ku musore. Ifoto yo yaje yakorera arayoza, bayishyizeho ibyondo. Mama ameze nabi, ndakubiswe, nkubiswe bugoma bw'abaporoso. Bamukubise nk'abakubita ingoma y'abaporoso man. Bigenze biti baba wamfunguriye baraje. నా ఫ్రెండ్ కాలు జారి కుప్ప. Inshuti yanjye iranyereye igwamo hano, muyifashe. కొట్టడానికి వచ్చి మా దగ్గరే help. Mwabigoryi mwe, mwari muje kwataka mugenzi wacu, none muri kudusaba ubufasha. Niba baba wamfunguriye bandi ku mugenzi wabo. Sasa yarabonye ko uriya mugabo ari wamfunguriye man. Urabizi, uzi ko wa musore ko ari wamfunguriye, mukubiswe na wamfunguriye man. Ndi kubabara, naviriyemo imbere, ni urugoryi. Tugaruke hakuno. Sasa nguyu yaraje yanika ya foto ya mama we arebe ko yuma, niko kantu yasigaranye agendana. K'urwibutso bimeze bite? Katurore umunsi iyo ushize awukura mu nzira, amaze guca iminsi 9. Sasa tugaruke kuri ka gakobwa. Kano gakobwa mu gitondo iyo afite udufaranga yararanye arabanza akadutura. Sasa kugera hano impanuka yabaye. Oh my God! Mana yanjye! బుద్ధి లేదా నీకు? Wa gikobwa, iyo urutwara ntabwo uba ureba. Sir, sudden brake. Ufashe feri uhubutse mpita nkugonga, ntabwo nta kinyoteri wari washyizemo. ఎంత అవుతుందో చెప్పు. Ibyangiritse ndabyishyura. ఎంత? Wowe wanyishyura angahe muko? Wanyishyura angahe? ఇస్తున్నానుగా చెప్పు, ఎంత ఇస్తావు? Ndakubaza, wanyishyura angahe? 500 నుంచి వెళ్ళిపోదాం అనుకుంటున్నావా? Ubundi wogerana 500. 5,000కు బిల్లు వేస్తాను నాకు. Kampani yanjye iguye fagitire y'25,000 wayibona? ఇదిగో. Erega wagira ngo uturuka mu muryango w'ibwami wakagurye gakobwa. అలాంటి రాయల్ని ఒకే రోడ్డు మీద తిరగనిస్తే Ubundi leta iba igomba gushaka ukuntu abakene muzajya muca mu muhanda wanyu, natwe abakire tugaca mu wacu. Icyo ukora ni ugucuruza pizza gusa. Useless. Gakobwa kakagoryi, umva nyakubahwa, umusore araza. ఈ కార్కి ఇన్సూరెన్స్ చేశారా? Iyi modoka yawe iri muri assurance? ఏం చేసుకోవచ్చు? None se wagiye kuri assurance bakayishyura? అందరిని తక్కువ చేసి మాట్లాడుకో. Ntukajye utuka abandi kuko nta mafaranga ufite. అమ్మాయిని అడుగుతున్నావు. Kuki umubaza ubundi ngaturuka mu muryango w'ibwami? Family. Wese ahubwo uturuka mu muryango w'ibwami ukaba utwara kano kamodoka kagura 200,000. 34 లక్షలు. Aka kamodoka ndakazi karaciritse, ni nka Victor Mundekwe. నువ్వు royal family. Kagura 400,000. పాండిచేరిలో car Na plaque ziriho ni izo muri Telugu. కేవలం 3 లక్షలు తక్కువ. Ariko washyizeho plaque zitari iza nyazo kugira ngo utabasha gusora, bivuze ngo nawe uri umutindi wiyemerana akamodoka k'amafuti. Wowe ubwo ngubwo waba uturuka mu muryango w'ibwami ugatwara akamodoka kubaza umukobwa ngaturuka ibwami. అది కూడా ఇవ్వలేకపోయావు. Yaramuhaye. పెద్ద royal family అని Warangiza ukagenda utuka abakobwa ubonye bose. Weho nimba uturuka ibwami, kuki utwara akamodoka k'amafuti? Reka ninjire imbere ndebe catalogue y'iyi modoka, ndebe kugera mu modoka. Kumbe hari kunuka muze. Hey, AC కూడా వేసుకోలేదు. Ntago wigeze uzimya AC. Kumbe ni kubwira ati mwahumekeye mu modoka hari kunuka. Umukire yarasebye shawo. Uyu musore amoko y'amamodoka aba yazi n'ibiciro byayo, ni umukire. ఏం చేస్తారేంటి? Sha wa musore, ukora hehe ko numvisha uzi ibintu byose? Share market లో వర్క్ చేస్తా. అందుకేనా? Barabaje tukore ko twumvisha uzi ibintu byinshi. Thank you so much. Urakoze cyane pe. మీరు మా రెస్టారెంట్ కి Wigeze kuza muri resitora yanjye, urabyibuka? Yego. Can I get your number? None se wampaye nimero za telefone muko? Nta telefone ngira. Umusore w'umukire nk'uyu w'iboga ubona mu muhanda uzi amoko y'amamodoka z'ibiciro byayo, wamusaba nimero amubwira ati nta telefone ngira, arambeshya. Buriya ni ukunyemera hanyimye nimero nka bimwe rukajya dukora nyimye namba, kumbe si ukumwima nimero, nta telefone afite mw'iminsi. కూడా ప్రమాణం చేయాలరా? రేయ్. Yava mwana, arahira ko utazaduteza abantu ko twakubiswe na wamfunguriye. Sasa bya bigoryi byaje kubwira Lucky Duse, baramuzagira umuntu mani dusezeranye ko utazaduteza abantu. తను మనకు మందు పడకపోతే ప్రమాణం. Mwana, ntago nabasezeranya ko nazabateza abantu mutarangurira byeri. Bamuzanye mu kabari, basinywa byeri, ariko ntuzaduteza abantu ko twakubiswe. Mwana, ngiye munzanira inzoga ihambaye wana. మాకు మనిషికో be Basi turanywa byeri. తీరా. Ngiye nywa byeri, reka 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 reka. వచ్చి దాన్ని అవమానం. Turi mu iduka ricuruza za wine, njye narihaye, ntago nanywa byeri. Bitise nzabateza abantu ko mwakubiswe na wa mfunguriye. Mu Buhinde kiba ari igisebe iyo umuntu murusha amafaranga kumva ngo yagukubise, ni ikibazo. Mu Buhinde bagira ivangura rishingiye ku cyiciro cy'amafaranga ufite, aho usanga umutindi yubaha umukire kubi. నిన్ను ఎవ్వరికి చెప్పను. Kigoryi we! Quarter చెప్పు. Mungurire irindi cupa, naho ubundi nzabavamo. కావాలంటే. Ma, nta mafaranga dufite, basi nywa rino. ఇదే. Iri cupa reka reka reka, ntago narinywa. Ndabaraburiza, ndavuga ko mwakubiswe na wa mfunguri ni kaduse, ndabaraburiza Lucky. కానీ నీ పెళ్ళాం. Umugore wawe ntago yambera umukunzi, musubirane. కాదు last మంచి అర్థమైందా? Uranyumva? Mungurire icupa rirenze rihenze, ntago mvanga ubwoko bw'inzoga. అదే బ్రాండ్ ఇంకో. Umva, duhe icupa hariya baje kugura. తమ్ముడు మొహం నిండా దెబ్బలు Mani, ko wakubiswe ku maso? పెట్టుకుని ఎందుకై Ni gute kuko umusore nkawe mwiza wakubiswe na wa mfunguriye? Kumba akagoryi kamaze kubaraburiza. Umva, bakubiswe na wa mfunguriye, no kuri telefone katangiye kubarabuza, bakiri no mu kabari kabateje ba barumani. Wangegera uraturaburiza tukiri kumwe. Allo, muraho chérie, uri hehe chérie? Uri ndahita umuvandimwe? Numvishe ngo wagiye kwiba wamfungure, ngo wamfungure aragukubita. Amakuru nta hantu atageze, Lucky Duse yamaze kuyakwirakwiza isi yose. Iki kigoryi twakiguriye byeri kituraburiza, kumbe bari bicaranye cyandika kuri telefone za WhatsApp kibaraburiza ati bakubiswe na wamfunguriye, nta muntu utabizi. Hakurino hari uwamennye itara ryo ku muhanda aho ba wamfunguriye barara. Hari icyaje mu masaha y'ijoro. Buriya bariya abantu baba ku mihanda, barara ku mihanda, b'abakobwa, b'abamama, bari ubona baba bavuga ngo barasaze bari ku mihanda, bahura n'ibibazo byinshi. Niho ujya kubona ukabona umuntu aba mu muhanda yarasaze, ejo ukabona aratwite. Hano mu basabiriza harimo agakobwa gasabiriza k'akaragi, ariko ibigabo bifata ku ngufu. Hano hari urwaje. Mva mukoceceka nkora akazi kose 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 kose. Ikigoryi kijya ku mukobwa kitarafata umukobwa ku ngufu ngo nuko ari ikiragi. Wa musore ari maso. Bogisi, bogisi, wa kigoryi we, fata abakobwa ku ngufu aracyambara. Bano barabyutse, cyari kije gufata ku ngufu umukobwa ngo nuko abana n'ubumuga bwo kutavuga, kuko kiba kivuga ati: "Uyu nta nubwo yajya mu rukiko ngo andege ngo namufashe ku ngufu." Cyari kije kumufata ku ngufu, umusore yaratabaye. Ubu bano ni bagenzi be basabirizanya, bakora umwuga umwe. Umukobwa yaraje gikurayo inkota, gifite na moto. Cyari cyaje gufata umusazi ku ngufu, umukobwa wibana n'ubumuga. Umukobwa ntabwo avuga, umukobwa ntabwo avuga. మంచిదని కూడా చూడకుండా రోజు అడ్డగడదలే దాని వెనక Uyu mukobwa disi baza kumufatirana ari benshi kubera basa nk'ababona nkaho yasaze. Tugende. రేయ్, Umukobwa yarababaye. మక రా. We wirira wana, ngwino, ni ubwa mbere sibonye twako twakubitiwe imihanda. Umukobwa yarababaye, ntago avuga, ntago avuga. Barabafatirana, ujya kubona ukabona umusazi mwari muzi ejo aratwite. Hari ibisore by'ibigoryi biri aho bigenda n'ibipapa bigafata abantu ku ngufu, kuko baba bavuga ati: "Uyu nguyu nta kintu yavuga wana, ni umusazi cyangwa se ntavuga." Ugasanga hari abantu batiyubaha bameze gutyo. Basi fata. Sasa urebye kano gakobwa. ఏంటి కృత Uri kunshimira? నీకు సరిగ్గా నటించడం రాదు కదా. Wa mukobwa we, ntabwo uzi gukina, urabeshya, ntabwo uri umukinnyi wa filime mwiza. కారణం వల్ల వేరే Ndabizi iyo abantu babayeho mu buryo butandukanye. పెద్ద పోజు కొడుతున్నావు కదా. Wa muginga wari wigize intwari, ejo tuzagaruka uwo mukobwa tumutware. Sasa uyu musore yabonye uyu mukobwa, nubwo aba yigize ikiragi ni muzima, kugira ngo ashake amaronko. Uyu mukobwa yigira ikiragi ngo abone uko asabiriza, ariko ni muzima, akigira n'umusazi. Umusore icyo yakoze nta kindi. చేశారా? Musinyano, musinyano, yahise azana umukobwa amuzana mu bitaro hano nk'umuntu wize. నువ్వేనా? అవును సార్. Niwe mushinzwe, yego. Person ఏది? అక్కడ ఉంది సార్. Ninde? Ni uriya mukobwa. Sasa yabwiye umukobwa ati: "Noneho igira idebire nkwereke ahantu nkujyana." ఈ ఒక్క హోమ్ లోనే డబ్బులు లేకపోయినా చేర్చుకుంటారు. Hano niho hantu bajya bakira abantu babana n'ubumuga batabasabye amafaranga. Mu minsi 34 నువ్వే bazakwimurira ahandi hantu heza. అప్పటి వరకు నువ్వు ఇక్కడ ఉండేవాడు. Mu gihe batarakwimura, komeza wigire umusazi, wigire idebire mpaka bakwimurira ahantu heza. Niho uzanye umurwayi? Yego. Umukobwa yaje noneho yigize bamwe b'uburwayi bwo mu mutwe baburiwe, basa nyine nk'abatuzuye, niko navuga, sinzi uko nabivuga, babana n'ubumuga nyine bwo mu mutwe. Umukobwa nawe yaje yigize gutyo kugira ngo arebe ko bazamwimura muri ibi bitaro bakamujyana ahantu heza, akabaho ubuzima bwiza, kugira ngo ave ku muhanda, bya bigoryi bitazagaruka bikamufata ku ngufu. చూసి వెళ్ళొచ్చు. సరేనమ్మా. Okay. Ibigoryi byari bitangiye kumutega iminsi ati: "Tuzagufata ku ngufu ejo, tuzagutwara." Yahise aza amuzana hano. Sasa muri ibyo bitaro by'abana n'ubumuga kugeramo, yabonye wa mukobwa ukora mu karesitora agira gutya akaza kugaburira Ishimwe. Kumva Ishimwe agira gutya, Ishimwe afite akaresitora ku Gikweto hano i Nyamirambo mu Biryogo, agira gutya ibiryo bya bihari akabizanira abarwayi bifitiye ikibazo. Sasa umukobwa kureba gutya abonye umusore nawe urafasha, nanjye ndafasha. இந்த பொண்ணு Mbese hano hantu uriya mukobwa, అన్నా ఒక papa uriya mukobwa ni umukene. సరిగ్గా వానలు పడక Urabona imvura rwose, ibintu ntibikera. బ్యాంకులో తీసుకున్న అప్పు తీర్చలేక వాళ్ళ నాన్న Papa yaje kwiyahura bitewe n'uko yananiwe kwishyura banki, ideni rya banki. బతకటం కోసం పిచ్చిదాని వేషం. Kugira ngo uriya mukobwa arebe ko yabasha kurokoka, niyo mpamvu yaje hano akigira umusazi. Place లో సెటిల్ చేస్తాను. Nyuma y'iminsi mike nzamukura muri bino bitaro mujyana ahantu heza. దేనికి? Kubera icyo unsuhuza? లేదు ఇంత పెద్ద Uriya mukobwa uramufashije pe. అలా చూస్తే నేనే మీకు షేక్ హ్యాండ్ ఇవ్వాలి. Ahubwo ngereka ngushimire mbere na mbere. Kubera iki? చూస్తూ ఎవరు పట్టించుకోకుండా వెళ్ళిపోతూ ఉంటే Hari umugabo nigeze kubona aryamye mu muhanda yasinze, అతనికి help ariko we waramenye ko yasinze uramufasha. Hari umuntu unyura ku muntu yasinze ukavuga ati: "Ah, n'ubundi ni igisinzi, kanyereke." Kandi bagiye ko na papa wawe ejo ashobora gusinda agati kuzo, jya umufasha. ఎనిమిది గంటలు దాటితే పిండి ఫ్రీజర్ లో ఉన్నా పాడైపోతుంది. Aha turabona iyo tubitse ibiryo amasaha arenga 18 muri firigo, అలాంటిది hari iyo arenze, hari igihe bitakimeze neza. Rero mbere y'uko amasaha arenga bikangirika, turabizana tukabifashisha abo babikeneye. కొట్టబోయి కష్టం. Niko abigenza. Gatorore ari hakuno ino. Sasa yatangiye kwibuka aka gakobwa ahantu akazi akiri iwabo muri wa mujyi iwabo, yari afite amafoto y'aka gakobwa yajyaga yirirwa yareba. Amafoto yari yarayakuye he? Mama we akaza akabaza ati: "Kano gakobwa uragakunda?" మంది అమ్మాయిల ఫోటోలు ఉన్నాయా? Mwana wanjye, nabonye mfite amafoto menshi yo kwereka y'abakobwa. నాకెందుకో Mama, njye uyu mukobwa nkeka ko ari we nkunda. Mama we kumbe ఇలా చూడాలి. Uyu mukobwa yajyaga kubona amafoto, urabizi amafoto asigaye ari hirya no hino ku mbuga. Ifoto yaburiwe irengero n'iyanjye, ntabwo wabona ifoto yanjye ahantu ari hose. అమ్మాయే నచ్చిందిరా. Kumbe umusore ka gakobwa yajyaga abona amafoto akagakunda, amaze no guhura n'akana keza. ఏంటి evening 6 తర్వాత. Ati tugiye gufunga iduka ryacu ryarahombye. Ati mwifunga iduka, saa 12 z'umugoroba ndaza kuza ku iduka ry'iwanyu. Z'umugoroba ndaza kuza ku iduka. Katurore, uwo musore icyo yakoze nta kindi, yaje kuri rya duka ry'abari abakobwa. Wibuke uyu musore yize hanze ibintu by'imitekere, arabizi, twarabibonye mu mafoto. Yaje hakuno mu karesitora k'iwabo w'umukobwa, atangira kubafasha kujya bateka igiporezo cyakurura abakiriya, kuko ngo nta bakiriya bari bakigira. Umusore abafasha gutegura pizza z'ubwenge. Bano basaga nkaho bahura, akarara kubitwa n'imbeho, ugeze n'aho arwara malariya. Iriya mbeho atangira kurwara, bagenzi be baramurwaza, barafashanya hariya muba muri abavandimwe, bakamworosa ibikarito, bakagira guta. Imbeho ni nyinshi, nakubwiye, ingagari nk'iriya ntago yabura kurwara. Ku manywa yaba agiye guhura n'umukobwa akambara twa twenda twiza, akajya kwirya amafoto n'umusore, amaselfie niko bayita, yarya ni amaselfie, okay. Ntabyo mba nzi. ఏ పిచ్చివాడు వస్తాడో చూసి. Wijya kure ariko bakirya amaselfie, umukobwa akaza ipega natoye ingoma mu giti. Muriya musore buriya si umukire, ni umugaga, kumbe ni wamfunguriye. Iminsi yakomeje kwicuma, buri nimugoroba akaza mu karesitora kabo saa 12, abakiriya ni benshi. Telefone, umusore ari hano, umva basigaye bamuhamagara kuri telefone ya mugenzi we, bafungurana, akavugana nawe kuri telefone ya mugenzi we, bakora akazi kamwe. Agasohokana n'umukobwa aba yasabirije afite menshi, nijoro yambara neza agasohokana icyuki. Hey, bariya mwirirwa mufungurira usanga asohokana umwana urenze uwawe, ni ibintu nzi neza. Fagitire. Sasa aba yasabirije, bakurura fagitire ibiceri bikagwa. Umukobwa akongera akamuhamagara, nimero bavuganiraho ni iya mugenzi we. Mwana afata telefone, wa mukobwa ari kuguhamagara. Ibaza umuntu w'umugabo aba ari mu kazi kose. Chéri, uri mu kazi, ndabyumva, akazi kababanye kenshi. Akazi ni kenshi, rwa nshuti nirwo rukunda kubeshya abakobwa. Akazi ni kenshi, mpamagare mu kanya ndi gupagasa. Kumbe ni urushomeri ruri, ariko narumiwe. Iminsi imaze kuba 26. Umukobwa yagemuye bakamufata uko biboneye, umusore araza agakubita abantu. Ni umukire ariko yaje nka wamfunguriye. Akaza n'agakobwa hano, umukobwa we ukagemura pizza. ఏ ఆపు ఆపు ఆపు. We muhagare kuri bariyeri. Sir కలు ఏ ఆపు. We nawe parika hirya sha. Phone ఆపి త్వరగా pay Zana assurance yawe. పడకు ఇప్పుడే వస్తాను. Umva, buretse ngiye kubavugisha, ndaje. Sasa yaje kuri afande, mani makaruswa makakitu kidogo, nta mafaranga mfite. లేవంటున్నావు ఎక్కడ పని చేస్తున్నావు? Ukora hehe ubundi nimba nta mafaranga ufite? Ndasabiriza. ఎత్తుకుంటాను సార్. ఓయ్ ఏంటి కామెడీయా? Sir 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 లేదు సార్, నిజంగా నేను బిచ్చం ఎత్తుకుంటాను సార్. ఆ? నువ్వు Njye ndasabiriza. స్టేషన్కి వెళ్ళి Wa mujinga we winkinisha we, waba usabiriza. Sir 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 నమ్మండి sir, Afande, ni ukuri ndasabiriza. ఎత్తుకున్నా. Nagiye nagusaba nawe inshuro nyinshi ukamfungurira jewe. Bus stand దగ్గర ఉన్న Si ujya uza gusengera ku rusengero bita Ganesh Temple buri wa gatandatu? Ujya uza ukazenguruka inshuro zingahe? ఎనిమిదిలాగా ప్రదక్షిణ చేసి సాష్టాంగంగా మీరు పడు Ukabanza ukareba ibumoso n'iburyo, ubundi ukaryama kuri sima ugasenga. Iyo usohotse rero uraza ukamfungurira. నేను పిచ్చం ఎత్తుకుంటాను. Mba nambaye nabi rega, ntiwamenya. అప్పుడు Kumbe koko afande yumvishe kino gisore ni igisabirizi, ntiwamfungura, ariko iyo ukibonye ku manywa ubona ari ibogari ya danger ifite amafaranga yayo. వాడికి మాత్రమే బిచ్చం వేసి CM car cross అయిన తర్వాత వచ్చే ఫీల్డ్ లో రిలాక్స్డ్ గా వెళ్ళిపోతారు సార్. Umusore yarabyumvishe, jya ko mbona se uri ibogari sha, undusha fraîcheur. None se uriya mukobwa muri kumwe? నాకు Uriya ni chérie wanjye. Uteretana na miss uri wamfungura? Afande yararakaye. Mfite imyaka 45, nta chérie ngira. చూడలేదు కదయ్యా. Ibi ni ibiki koko? వెళ్ళవయ్యా. Sha, genda mwibereho tu naba wamfungure, musigaye mufite ibyuki. Ngewe nka fande nararaburije, nta mukobwa ujya undeba sha, ni inyenyeri. నిజం చెప్పాను. Uriya mugabo se kuki akuretse ukagenda? Mubwije ukuri, ntabwo arabwira umukobwa. Sa tugaruke hakuno, inganda za Aruru batangiye kuzitera imibare. వచ్చాయి నా తమ్ముడు కొడుకు దగ్గర నేనే కొంటాను. Ah, uru ruganda mugomba kurugura. Yaje kugurisha inganda. Station చేయించేది. Za nganda z'umusore oncle we yazishyize ku isoko. నుంచే sanction చేద్దాం. ఒకే రోజులో శాంక్షన్ చేయొద్దు. ఏ? Kubera iki? రోడ్డుకు ఎదురుగా ఉన్న Hakuno hano zino nganda zubatse n'ubutaka buhari. మిల్లకి చివరి Ubwo butaka nabwo buri ku isoko. Post phone చేసే చుట్టూతా మన అడవే. పెద్ద మిల్లుకు దారి ఈ చిన్న మిల్లు నుండే. ఈ చిన్న మిల్లు మనం కొన్నామంటే ఆ తర్వాత ఎవరైనా పెద్ద మిల్లులోకి వెళ్ళాలి అంటే హెలికాప్టర్ లోనే వెళ్ళాలి. అప్పుడు చూడండి పెద్ద mill. Ah, katurore. Sir, మీరు చెప్పినట్టే చేద్దాం సార్, కానీ Ejo noneho tuzakuriza komisiyo. Machine రాలేదు sir. Amafaranga yose barayamuha, nta ribi. Mugingo ubu mwishyure komisiyo yuzuye. Umugingo atangiye gutanga amakomisiyo kugira ngo ziriya nganda zigurwe mu rwego rwiza, arebe ko yabona abateja. Cya kiguryi kimutwara kiva gutanga komisiyo kigarukani katurore mu nzira. ముఖం మాడి. Boss, isura yawe ko mbona yabaye nk'iya Kaboyi, afite urushoferi rwitwa Rakiduse rugira umunwa wambwa we. Kigoryi ntabwo rujya rumenya boss. Boss, ko isura yawe yabaye nk'iy'imbwa yakubise imbwa yaragitimuye. Boss, utamenera rinete boss. Ikigoryi cyarakubiswe ishaho. నా తమ్ముడు చచ్చిపోయే ముందు వాడు 10 లక్షలకే హాస్పిటల్ ఖర్చుల కోసం మొత్తం ఇల్లు మిల్లు అన్ని రాసిస్తాను. Ati umuvandimwe ubwo yari agiye gupfa yari yiteguye kugurisha ibyo yari afite byose kuri hafi 100,000 gusa kugira ngo abone imiti. అంతా చెడగొట్టింది. Yatangiye kumucyurira n'umugore wapfuye. ఆస్తి మొత్తం ఆ రోజే నా చేతికొచ్చుండేది. ఇప్పటికీ మించిపోయిందేం లేదు. Yarababaye. ఇల్లు లాగి Ati uruganda rwa mbere rumaze gusa nkaho rubonye umukiriya, ndaza kugurisha n'ibyabo byose. Boss niyo nganda afite, ariko uriya musore ari he kugira ngo aze asinye byose bigurwe? Sasa umusore agomba kuza agashyira umukono wa nyuma. Friend share market business అని చెప్పాడు, కానీ నాకు కూడా సరిగ్గా తెలియదు. Ati umunsi umwe nigeze kumva inshuti ze zivuga ngo ashobora kuba rwose akora ku bintu byerekeranye n'amasoko, uburyo baguramo amasoko, ariko sinzi neza. Sasa ka gakobwa kamwe gacuruza pizza kari kugenda kabeshya bagenzi bako, menya rwose ari ba bantu bacuruza amasoko, ariko umwe ni mubona n'ukuntu ari ibogari, kumbe ni kazi kari wamfungurira. నాకేమో అతను Cyangwa se njye njya nkeka ko ateka pizza mu yindi resitora, ni abagenzi babonye ateka pizza neza. ఏ కాదు, అతని గెడ్డం చూస్తుంటే మహి. Rata ngiye mbonye buriya bwanwa bwe wagira ngo ni umunyamakuru pe, uzi ko ameze nka rwa Papiyasi rwiyise Papi Valence Ndahiro. Sasa buri umwe uriya musore bamubona uko bashatse, buriya si umunyamakuru ra. Reporter అయి ఉంటాడు. Ntabwo aramenya akazi ke, n'uyu chéri we ntabwo aramenya akazi ke, byaramucanze. నిన్న నా ఫ్రెండ్స్ అందరూ Ejo hashize inshuti zanjye zarambazaga ngo ukora iki, yaje kumubaza icyo akora, mukora iki? ఏదో నీకు కాదు. Umva, ntabwo ari njye uri kubikubaza, utagira ngo ndakaryaba ఏం పని చేస్తావో తెలియాలా ఏంటి? తెలుసుకుని మాత్రం ఏం చేస్తావు? Nyine nashaka kubimenya nkababwira, ariko nimba utabishaka byihore, utagira ngo ndakaryaba ngenzwa n'akazi kawe. Free అయితే Umusore yanze kumubwira iby'akazi karaceceka none. అవును, నువ్వేం Ariko ubundi mukora iki? దానికి ఏమన్నాడే అతను? Yagusubije iki? చెప్పాను అనుకో, అప్పుడు నువ్వు ఇంకా ఎక్కువ. Ningusubiza icyo nkora urambaza ibindi bibazo byinshi, rero byaba byiza ugiye. అదేం కాదు. Umva, ntabwo yansubije. చేసే పని నచ్చుంటే I'm so and సోని ఓపెన్ గా చెప్పేవాడు. Iyo umuntu akora akazi akunda abivuga yeruye, akavuga ati nkora kariya kazi. చదువుకి తగ్గ పని దొరికే Ahari wabona yarize amashuri menshi akaba atarabona akazi kamubereye, akiri mu kazi atishimiye. అనిపిస్తోంది. Ariko icy'ingenzi ni uko afite akazi. తన లైఫ్ కోసం ఏదో ఒక చోట Ati njye ntacyo bimbwiye kuko ni umusore witunze, apfa kuba afite akazi, kaba ari keza kaba atari keza, ariko byibura afite akazi kamutunze. ఏదో ఒక పని చేస్తూనే ఉంటాడుగా, బిచ్చమైతే ఎత్తుకోడు. Ikibazo ni uko yaba ari wamfunguriye asabiriza, ariko kuba afite akazi yitunze ibyo birabaye. Sasa neza neza ibyo avuze nibyo umusore wakora, atapfa kuba yitunze. Paper అంటారు కరెక్ట్. Tugaruke kuri ba wamfunguriye. Bigeze mu masaha y'umugoroba barangije akazi, bashyiramo udushati tw'ubwenge n'udupira, bakajya mu kazi kose, bakajya kurya isi nk'abandi. Time అవుతుంది. Mwana, ntabwo uritunganye ngo tujye kurya isi? లేదు, మీరు వెళ్ళి. Njye ntabwo nzani, mugende. Decent గా ఫెయిర్ గా. Mwana, urabona uri iboga rumeze nka VJ Anthony. VJ Anthony niwe nyiri iyi filime, nyiri kuyikinisha. మేము నీ వెనక వచ్చేది. Urabona nuza ukatujya imbere, abantu baraza kugira ngo tuva ahantu hakomeye, bagiye kuvumba. ఎలా రెడీ అయ్యారు? Umva, bano bose ba wamfunguriye n'ababwiye ngo bambare neza, holiday. Tujyane n'ibogare, byibura nitugere baraza kugira ngo nta kibazo, tujye kurya isi. Sasa bagiye kuvumba, ni ku irayidi, irayidi y'iwabo. ఎవ్వరూ అడగరు ధైర్యం. Ntugire ubwoba, wegira umutima ukomeye. Abajya imbere muri aho we ni ibogare, abantu bamubonyeho dore umukire hakuno ino. We ni ukujya imbere babona fraîcheur ukavuga ati uyu mugabo ni umuherwe. Muri aho mama wawe yaba ameze neza? Yego, mama ameze neza. తప్పకుండా Ndabona wazanye n'inshuti zawe. లోపలికి వెళ్ళండి. Muze tubicaze. Uyu musore ni umusore mwiza, ni bogare. Wamubonye bamwicaza mu bashyitsi b'imena. Hari umuntu ubona ukabona asa nk'amafaranga. Urugero, iyo ngiye mu kirori baravuga ati: "Iyi mbyeyi mumwicazanye n'ibindi bikomerezwa ari imbere." Sasa dore ngo baba bamfunguriye, barabicaza imbere mu bindi bikomerezwa, babahasi igiporezo, babicaje imbere mu mbyeyi, mu ngagari, muri VIP. Hamwe njya numva musoma ngo ni muri VIP, babicaze muri VIP. Umva, uriya mugabo uri hirya afite uruganda rw'amavuta n'umusore abazi bose. Uriya niwe nyiri Nazividi Mire, afite uruganda rwitwa Nazividi. Uyu musore azi inganda zose. గుర్తురాలా? Uriya ntabwo mwibuka ko ajya agira gutya akaza akadufungurira? మరేలే చూడు. Sasa barabazi bose, abakire bari hano bajya babafungurira. తినండి. పాయసం పంపిస్తా, రెడీగా ఉండు. అతను ఎవరో తెలుసా మీకు? తెలియదే. Bari hakuno, తిన్నాక. Bari kurya, babicaje muri VIP. We bara bose niba wamfunguriye, ndabazi. Bari abasaza mwicaje VIP, niba wamfunguriye. Sasa ba wamfungurira, ukuntu umuntu aba abazi ajya bafungurira. భోజనం మధ్యలో ఉన్నారు sir. None se ko batangiye kurya, dukora iki? మీరు లేచి వెళితే కొట్టకుండా వదిలేస్తాం రే. Umva, nutabasora turakwirukana. Dore ba wamfunguriye ngo arashaka kubirukana mu kirori, ngo mubasohore kandi batangiye kurya, babacishije ishene. Mani, muhaguruke tugende, muhaguruke tugende. Byarabuye. Uwo ari umukire, ari biliyoneri, nawe asigaye ajya kuvumba umuceri ipirawu bakamuhagurutsa kwa Hasani zo mu rugo. Dore ngo baramwirukana kugera hanze, barabatimbura. Umusore abona ntabwo ari byo. Bakubise abantu ngo nuko baje kuvumba icyo kurya. Umusore yarababaye. Bakubise abasaza: "Mwabigoryi mwerega, mwicaye muri VIP murarya." We mwe muretse umukire avayo. Nibyo, umusaza ukubitiwe ibiryo, ariko uzi kuwukubita bakuziza ibiryo. Ubu koko nziza ibiryo, nari umusore wihaye, none ndashaje. Nakubwira, abantu batagira imitima. Ese bano bantu bakoze ikihe kibi? అమ్మ నాన్న అన్న తమ్ముడు అక్క Bashiki babo ba mama. పందిట్లో కొత్త సంబంధాలు కలుపుకుంటున్నాయి. Ati n'abandi bavandimwe bahuriye muri iki kirori. Iya, mwihangane, noneho muri kunyumva, mwihangane, ni akabazo kamajwi kari kabayeho. Sasa yatangiye kubabwira ati ababyeyi, abavandimwe bahuriye muri iki kirori kugira ngo barebe ko baserebura ndetse bareme n'umubano mushya. ఇంకేదో కారణం వల్ల అనాథలుగా. Bano bandi rero baje kubabeshya bigize nk'aho ari ab'umuryango w'iwanyu, bakaza mu bukwe bwanyu, ni uko nabo basizwe n'imiryango yabo, nta kindi kibi bakoze. Life బతుకుతున్న వీళ్ళు ఒక్క పూట మీతో భోంచేయటం తప్పా sir? Ese urakeka ni amakosa yabo kuba baje gusangira namwe, cyangwa se kuba ari ba wamfungure? Ntabwo aribo babihisemo. మీ అందరికీ ఒక్క రోజు అంటే ఒక్క రోజు. Mwebwe byibura umunsi kuri mwe bari umunsi. మూడు పూటలు. Ariko bo ntabwo babizeye ko bari buze kurya gatatu ku munsi, cyangwa nimba bari bunarye ntabwo baba bizeye ko ejo bazarya. వయసు మళ్ళిన వారిని కూడా చూడకుండా None dore ukubise umugabo mukuru nk'ukubita umwanzi. విషయం గుర్తుపెట్టుకోండి. Ndagira ngo mwumve ikintu kimwe mwese, yaba mwebwe, yaba twese muri iyi si, umwanzi wese tuba duhanganye ni umwe, umwanzi uhoraho ni inzara. Wumvishe igisubizo umusore yabahaye, ati abe mwebwe, abe bano mukubise mubaziza ngo kurya, umwanzi twese duhanganye nawe uhoraho, abandi banzi baraza bakagenda, ati umwanzi wa mbere buriya tuba duhanganye nawe ni inzara. Aribyo nawe usanga bavuga ati umwanzi wa mbere duhanganye nawe ni igifu cyacu, kuko nicyo tubyuka dukorera tu, nta kindi. శత్రువుని కాసేపైనా ఫ్రెండ్ చేసుకుందామని. Byibura bano basaza bari baje kugira ngo barwane n'uwo mwanzi wabo mu kirori cyanyu, niryo kosa ryonyine bakoze. Mbega bari baje kurwana n'uwo mwanzi bita inzara mu kirori cyanyu, nta kindi. None se wowe urinde ko tubona uzi ubwenge? Kuzi ubwenge, nanjye ndi wamfunguriye, nanjye ndafunguza, ndi mugenzi wabo. Akimara kuvuga ngo arafunguza, barumiwe. Sasa uyu ataragenda guhindukira hano, mama yake na mama, dore ngo umukobwa aramwumva avuga ngo ntiwamfunguriye. Amubonye bamucisha n'ishene, bamwirukana mu kirori, ati ntiwamfunguriye. Jejejejejejja, n'aba bakobwa bagenzi be barabyumvishe, wa musore ntiwamfunguriye. Nta kundi, umukobwa yakubiswe n'inkuba, najya nkamubwira ko wize. Dore umusore ngo araseba sha, ndaseba ariko mama wanjye akire tu, nicyo kikwereka urukundo. Ataho kugira ngo nihagarare nyine mvuga ati wapi, bimwe by'ubusore bwinaye i Kigali bwiyemera bukirata n'ibintu budafite. Uyu we yarapeveye, aravuga ati wenda umukobwa mfata uko ashaka, ariko icyo nshaka njye ndakizi. Nakwita watwogera hano, bamwakiriza imigeri n'amabogisi, yehe, bamwakirije imigeri. Nakubwiye, imyaku yaje niza yonyine. Akiri gukubo, akimara gusaba imbere y'icyuki, dore ngo baramupakira pandagari, bamubitse nk'ababika imifuka y'ibirayi, baratwara, bamukubitiye mu gafuka jawe. Rega mba nayizanye kirabiranye cyumva, ubundi ngo ni njye mba nazanye akantu k'ubwenge. Yakubitiye mu gafuka, baramupakira. Ni bande katurore? Kuva nagafashemo nta mayobera bubemo. Nuko tugatangiye none ubu nibwo filime itangiye. Abari muri hanze, filime iratangiye, mwishyure, mwishyure nyakenyerereho mbone gukomeza sha. Okay. Kanovi, ubundi kano kazi tugakora twishimye. Ati umwanzi wa mbere duhanganye ni inda. Njye nta wundi muntu mpanganye nawe. Sasa bamuzanye hakuno, dore ibyamufashe ibi bigoryi binkubitima. Kumbe ni bya bigoryi bitatu yigeze gukubita byagiye guhuruza abavandimwe. Muri iyi minsi rero abarara bakoze amashyirahamwe, ukubita umurara umwe ababwira ati mani ndazana amaniga yanjye tu. ఆ రోజు Umva bano nabakubise rero bateje ibibazo wa munsi, none dore uyu munsi banzanye hano, nabyo si amakosa yanjye, wabambwiriye ko bari kundenganya. రేయ్ ఎందుకురా సార్ని తీసుకొచ్చారు? Kuki mumuzanye hano basore? Bazanyije ye. నిన్ను Ni njye wabatumye ngo bagukubite bakuzane. ఎవరు పంపించారో తెలుసుకోవడానికేరా నేనే తన్ను Nashaka kumenya ninde wabohereje watumye nkubitwa, none niwe wabohereje. వచ్చింది వాళ్ళని కొట్టడానికి కాదు. None ubu ngubu ngiye kugukubita barebera. నిన్ను చిత్త కొట్టడానికిరా. Akimubwira aramukuma parika muri muvezare. Sora avuye, nashaka kumenya ninde wabatumye kuko mwambwiye ko mutitumye, uwabatumye ari Rudawa. Sir ఇప్పుడే కదరా చెప్పారు. Harya urambwiye ngo urankubita bano basore bari kurebera sha. ఎవరు ఎవరి Reka turebe ninde uri bukubite undi noneho baduhitere. Nawe ni umusore ariyumva. Aha umva, musubire inyuma nkora akazi kose. Uwo muraravayo, muraravayo, kivayo, aracyambara depoza hano aragicabiranya, kubitira umuginga mu gafuka wena ni hasi, gikubitira mu gafuka rwa rugoryi ruraseka. అన్నొక్కడే single గా వెళ్ళాడు. Ehe yaragikubise. Iki kigoryi yifitiye ibibazo bya mamari w'abaginga mukaro mukiniraho, kinira ku muntu yifitiye shida shida batuye umujinya afite, arakineterura depoza hano. Uru ruraseka, arahari imbwa sha ikunda guseka naga. Ikigoryi hirya arakiribata, yifitiye ibibazo, yifitiye ibibazo, yifitiye ibibazo, yifitiye mwana wahushyemo wa mbwa we, yaragitimbuye shawo. Gusa mumenyera abantu nta kandi kazi mugira, umuntu aba yifitiye ibibazo byinshi. Izi mburamukoro wagira ngo nta kazi zigira, zirirwa ziri mu rugomo gusa. Sizi imbwa ikigoryi gusa ni nk'icyo nabonye cyitwa vampire cy'ikigoryi shawo kirwana kipfa ibiryo hariya hakurya iyo za Rubavu hari ikintu gikurusha, ndumirwa gusa. Cyitwa ni vampire ni sinzi uruzina cyitwa. Uyaza kureba boss mwabigoryi mwe. Boss arakubiswe, niwe je yabagiraga kureba yambwa Arafati irasha Arafati kaboy arashaka guseka. అసలు నువ్వు మనిషివేనా? Yatangiye kwibuka boss ari kubabwira. నువ్వు బిచ్చగాడు కొట్టాడంటే? Ikigoryi, uraseka bagenzi bawe bakubiswe. Sasa umunsi bakubita bari bagenzi be, Arafati yarasetse, guseka biranga. Boss, ndumva naguseka ubushize rero twembi, ariko nyine boss yakubiswe ugaseka rwa Arafati rurumva rwaseka. Kaboyi, kaboyi, guseka biranga, kirashaka guturika ngo giseke, kirashaka guturika ngo giseke, ariko nanone usetse boss yakwirukana. Boss, iyi kaboyi irashaka guseka tu, kaboyi irashaka guseka. Boss, guseka rwose kubihagarika byananiye, ni ukuri guseka kubihagarika byananiye. Boss yari yabiyemeye ati muzane uwo muginga mukubite. Boss, mu nda ari kurya, ngiye guseka rwose, mbabarira. Boss yarebye ikigoryi, ariko nk'iyi mbwa bose baramuseka bakongera bakikaruma. చోట ఏదో ఒక పని చేస్తూనే Sasa hakuno, apfa kuba afite akazi atari wamfunguriye. Bano baje kumuseka, kumbe chéri wawe ni wamfunguriye, baje kumuseka. Dore umujinya. Mahi. Mahi. తను అనుకుంటున్నాడేమో మంచి business ufite akazi ukora life లో Uri umusore, uri umukobwa mwiza, ni gute ikigoryi nka kiriya cya wamfunguriye kiza kikakubeshya ngo ntugifite akazi, cyaragafashe? Kuki bagushuka? Sasa umva uturya abarezi gusa, umukobwa ntabwo abyumva, yarababaye. Ariko uzi ko uri icyuki nk'iki, wari umaze iminsi umurikiye bagenzi bati nabonye umusore shawe ibogari, nabo bamubona bakabona ni ikibogari. Website ప్రారంభ babasha kumirwa gusa. అభిప్రాయాలు డైరెక్ట్ గా తెలుసుకోవడానికి. Tugaruke hakuno, karacyakomeje. Tuvera tugaruke hano mu muhanda nijoro. Hano bano nta kindi birira, ni bya biraha bya venti senkani mbushi. కడుపు నిండా తింటే మనసు తృప్తిగా ఉంటుంది. Sha, umutima wumva unyuzwe rwose iyo igifu gihaze, wumvishe. నాకు నయనతారని పెళ్లి చేసుకుని జూబ్లీ హిల్స్ లో ఇద్దరు పిల్లలతో Bari hakuno bari kurya ku muhanda, umusore yambaye nabi, ntabwo wamenya ko ari umuherwe. మరి నయనతార Jubilee. Sasa umusore kumwe na bya wamfungure bigenzi bye kugera hakuno yabonye wa mukobwa Mahi, abona Mahi yambaye imyenda byacitse. Uyu mukobwa yajyaga amubona yambaye neza mu masaha y'ijoro, yamuje imbere yambaye imyenda yacitse kubera kwiyakira. Umukobwa kumureba cyambaye nka mayibobo bikamwambira, ntunsebye, ntunsebye. Amuza imbere, bakunda ukize, nibyo wa muhanzi bita ngo ni nta soni yaririmbye, bakunda ukize, winsebya, dore uko gisa. Kandi ejo bundi yari chéri we. అమ్మా. Muko wemuye nk'igiceri cya senkani, ureba arahita avana agenda, urabona atari wamfunguriye. Numuha nk'igiceri cya senkani arakuva imbere, naho ubundi ntago yahava. Umukobwa yarababaye. Aha n'ubundi mukunda ukize, ejo bundi nibura ninsubira muri miliyari zanjye nzaba mbona muza. Umusore acaho gusa, umukobwa nanone. Hello. Umva. Hello? Gusa umukobwa disi kikwereka atari ikiryabarezi, yaramukurikiye katurore. ఏం చూస్తున్నావు? Urareba iki? కోపం రావాలి, నువ్వు నా వెనక రావాలి. Nari narakaye ugakomeza ukankurikira none. నీ డ్రెస్సే చెప్తోంది నువ్వు పెద్ద Maze kubona koko imyenda bigaragaza uko wavuze uri. నా Basi ngwino nguhe akazi muri resitora yanjye nimba warabuze akazi. కౌంటర్లో అయినా కూర్చో. Basi uze nkugire cash ujye ubara amafaranga. Nimba utabishaka basi ndagushakira n'akandi kazi, ariko rekera gusabiriza, ndakwinginze wisabiriza. Ikikwereka ko umukobwa mukunda. వేరే పని. Genda gushakira akandi kazi, sibyo? ఏ వా? Mbwira basi impamvu, mbwira impamvu udashaka akazi. తెలియకూడదు. Akibuka wa muganga wa munyamasengesho amubwira ati utazagira umuntu ubwira impamvu uri muri bino bintu. నేనే పిచ్చి. Bigaragara ko ndi kukubaza kandi ntari inshuti yawe, sibyo? చేస్తున్నా కూడా తెలియకుండా. Ubundi ndi iki kuri we ku buryo nakubaza ibintu byawe? Gusa umukobwa aramubwira ati basi rekera gusabiriza utansebya, njye ngushakira akazi, nunabishaka uze nguhe akazi muri resitora yanjye. మనసుకు నచ్చిన మంచి friend. Ndashaka kuvuga nyine nifuza ko mbera inshuti nziza. పర్లేదు. Ariko nta kibazo niba udashaka kujya umbwira buri kimwe. మనం ఏమైనా స్కూల్ డేస్ నుంచి ఫ్రెండ్సా లేక ఒకే college? N'ubundi ntabwo twiganye muri université, sibyo? Bye. Ngaho bye. Gusa umukobwa acaho. నువ్వు CBI officer. Uri maneko, sibyo? Uri maneko waje kuneka, wigeze wamfunguriye, nabimenye, uri mu iperereza, sibyo? Wapi, ari uwanyuze yamunagira igiceri, fata senkani wamurara ujye kurya agatsima. Umukobwa కాదన్నావుగా. Tora igiceri, ndabizi uri maneko, ndabizi uri maneko. Sasa gakobwa ntabwo kabyumva ukuntu umusore nk'uyu karabizi, iyo baganira umusore azi ubwenge, ararenze, nta kuntu yaba asabiriza. Gusa umusore nanze kumubwira impamvu, iminsi ikigiharira. ఈ సంవత్సరం కార్తీక మాసం ఇప్పుడు వచ్చేయడంతో Ikirere kimeze nabi ahitwa muri Tirupati. చాలా ఎక్కువగా కనిపిస్తోంది. Hano ni ku musozi wa Kanyarira, aho benshi bakunze kujya gusengera. జోలి కూడా. Hakuno no kuri televiziyo biri kugenda bicaho. ఇప్పుడు పలకరిద్దాం. Hano twahuye n'abantu baje gusengera za Kanyarira, నుండి Vijayawada, వస్తుండగా యజమానితో aho abakozi b'uruganda na ba nyir'uruganda baje hakuno. Lockout మధ్య Bano bari kwibaza isano abakozi bafitanye na ba nyir'uruganda. ఉంది. తమ యజమానురాలు కోలుకోవాలని Ba nyir'uruganda rwa Nuzvid Covid నుండి baje gusengera nyir'uruganda urwaye. Kumva umusore kureba Okay. mama we disi kubera arwaye, ఆశ్చర్యం. Abakozi bo mu ruganda bataye akazi bajya gusengera ku musozi wa Kanyarira, basengere mama we. Bigaragara ko abakozi bo muri uru ruganda rw'iwabo bamukundaga. అబ్బాయి foreign లో చదువుకున్నాడు. Umwana w'umugore yize mu mahanga. దేశంలో చదువుకుంటున్నాడంటే Aho mu mwana yize niho n'uwanjye yiga. Yame. Uriya mudamu rwose yaradufashije twese, సరా niyo mpamvu twagiye kumusengera Kanyarira. Wa mugore, dore abakozi bose bo mu ruganda bataye akazi bagiye kumusengera. కోసం ఇంత దూరం కష్టపడి వచ్చావా? యజమానురాలా ఆవిడ నా కూతురు. Ete se uriya mugore nyiri uruganda ko urwaye mwaje gusengera akakuruta, uriya mufata nk'umukobwa wanjye nubwo mukorera. పడిపోయినా పర్వాలేదు. Njye niyo nabura amaguru yanjye, ariko nitwa ko namutabaye nta kibazo, namusengeye. వస్తున్నారు మగవాళ్ళు ఎవరు? Uriya mugore yakoze akazi keza ku buryo mu kurwara kw'abantu bose bamusengeye, bataye n'akazi kabo bakajya kumusengera. Umusore arebye mama we, ntabwo ari we uri mu kazi konyine ko kureba ko mama we yakira. ఎంత భక్తి ఉందో. Akunino. Hello. Alo, mbwira. మన mill employees. Nabonye abakozi b'uruganda kuri televiziyo. మన స్వార్థం కోసం వాళ్ళని వదిలేయకూడదు. Ntabwo twakabataye kubwo kwikunda. ఏదో ఒకటి చేయాలి. Mugire icyo mubakorera basubire mu kazi. Ni igitekerezo cyiza. ఏం చేద్దాం చెప్పు. Turaza kubikora hakunino. పూజారి గారు రండి. తమ్ముడు, సార్ దగ్గర చెప్పు. Hano hari uwaje, ni padiri. గారు క్షేమమా? Padiri muri aho, niwe usengesha abantu. నుంచి బయటకు వచ్చేటప్పుడు మెట్ల మీద కూర్చున్న వాడికి రూపాయో రెండు రూపాయలు. Iyo uvuye mu rusengero uraduha ibiciro ukadufungura, ariko iyo twahurira hanze twashyizemo ubushati ntabwo ujya utumenya. గారు బయట కలెక్షన్ అస్సలు బాలేదు మరి లోపల ఎలా ఉంది? Ariko tubona hanze bakeduye amafaranga, wakwinjira imbere mukajya muduha amafaranga. నేను విరిగిపోయిన మైసూరు పాకం పోయే కొద్ది పొడి తినాలేమో. Acaho, tugaruke hakuno. ఇటు mill registration Za tugaruke kuri rwa rugabo rwa wonkeri rwa pasiji rw'uruhara. అంతా Wibuke ruri kwibaza turiya musore ari hehe, Aruru, kugira ngo azasinye ku mpapuro. ఈసారైనా ఆ కట్టల్లో నోట్లు మిస్ అవ్వకుండా Ari hakuno, we yaje gusenga, gikunda amafaranga shawo. Sasa ari mu nzira agenda, yabonye Aruru abereye onkeri. Aruru w'umukire Rajesh yabonye ari gusabiriza. Ndarota cyangwa umwana ashaka kwiba inganda akazigurisha? Ari gufunguza, ari gufunguza. Mbega ni nko kubona imbyeyi wari uzi iri ku muhanda igenda ifunguza. Urebe imbyeyi waba uzi naha nyine ubagereranye, iri mu nzira ifunguza. Ubwo abenshi mugiye guhita mureba ruke, ndabazi. ఇక్కడ బిచ్చ Umva, mbonye umwishyiko wanjye ari kugenda asabiriza. Reka reka, warasaze. చెప్తుంటే మాట్లాడబెట్. Kucecetse kandi nkubwiye. Arul కా దోస్త్. Inshuti ya Aruru irampamagaye. Arul రెండు ఫ్యాక్టరీలు అమ్మదని. Ngo Aruru yamubwiye ngo uruganda ntibarugurishe. Aruru iby'inganda kuzigurisha bihagaritse. Sasa dore pasiji ngaragira ubwoba, kandi yarazi ko uruganda bura gato, abakomisiyoneri babonetse. దీన్ని తీసుకెళ్ళి కారులో పెట్టరా. Mana, bino bishyira imodoka, ngwino tujye kumureba uwo mugingo ushaka gutuma nagurisha uruganda. Njye mwiboneye hano, mushakira hakurya iriya. Abasore batangira kumuhiga ve mu nzira mwokapfa mwe. Sasu yabonye umusore. అయ్యా. Yarazi ko uruganda narugurisha azamurya, none u Rwanda rwanze ko uruganda barugurisha kugira ngo bari abakozi bagiye gusengera za Kanyarira bakomeze akazi kose bashinzwe. ఎక్కడైనా కనిపించాడా? Hari uwo mubonyera? ఎక్కడికి వెళ్ళిపోయాడో అర్థం కాలేదే. Ntabwo tuzanaburiye. ఎర్రజీ మీరు. Ese ubundi warebye neza? Keka ndi impumyi, ariko wambara rinete. ఏటు ఓ కోటి Mbwira, niyo mpamvu yatuma umuntu ufite za miliyari asabiriza ku muhanda? Mbwira. రెండే. Hari impamvu ebyiri zatuma miliyoni asabiriza ku muhanda. Iya mbere ni uko yaba ari mu masengesho ari kugira ngo yuzuze indahiro yasezeranye. Indi mpamvu ya kabiri yatuma umuntu ufite za miliyari asabiriza ku muhanda ni uko yaba yasaze. Icyo umbwiye cya mbere. వాడు వాళ్ళ అమ్మ ఆరోగ్యం. Uriya mwana koko menya ari ku muhanda asabiriza kugira ngo ashimishe Imana mama wa kire uyu, nicyo yahise atoranyamo. Ese iyo umuntu yagiye muri ako kazi hari igihe bisaba runaka kugira ngo iyo ndahiro irangire? ఎవరి ఇష్టం వాళ్ళదండి. Ubusanzwe ni iminsi 48 iyo wagiye mu kibazo nk'icyo ngicyo cyo gusenga ugira ngo Imana igusubize. Oh. Oya, arabyumva, yarabyumva. Yinjiye mu modoka, amenye ko umusore ashobora kuba yaragiye gusabiriza kugira ngo ashimishe ibigirwamana bikize mama we. Yaje hano araseka, pasije yarumiwe. మొత్తం ఆస్తి. Yarishimye aha, yishimye, ubu byose arasa nk'ubifite. Hakuno arabaje hano ni ibyihebe. ఏంటి sir mat Ikibazo ni iki? Ndagira ngo wumve amagambo. Hari abagabo bari hano bari kumwe n'abagizi ba nabi. అన్నయ్య ఆ home లో Ibintu byose bibera muri ruriya rugo ntabwo byemewe n'amategeko. చిక్కులను అడ్డం పెట్టుకొని Baragenda bagafata abarwayi barwaye mu mitwe, అక్కడికి bakazana abaganga bavuye mu bihugu byo hanze bakaza kubasura. Sasa ndagira ngo ukurikire filime. Ka gakobwa yabwiye ati: "Genda wigire idébile, wigire umuntu utuzuye mu mutwe, ujye mu bitaro nawe babashe kukuvura." Umukobwa yavuye yaza amubwira ati: "Burya muri bya bitaro baragenda bakazana abaganga bavuye hanze bakaza gusura ba barwayi bo mu mutwe." Urabona bari abantu baba birwariye mu mutwe, ntabwo baba bazana ibice bijya mbere. Ka gakobwa kari karimo ari kazima. అనుకొని నా ముందే అన్ని Nabumvaga bavugira imbere yanjye bazi ko ndwaye. వాళ్ళకి నకిలీ Baragenda bakazana imiti ya nyayo, వల్ల bakabatera ibyorezo, bakazana abaganga bavuye mu bihugu byo hanze, bakaza bavuga ngo bashe kubavura ibyorezo byateye, ఆ మానసిక రోగ bagatuma abarwayi benshi babatera ibiti, injections వేసి హింసిస్తున్నారు వాళ్ళ ప్రయోగాలు bikaza gutuma abarwayi ahubwo baremba kurushaho. చాలా మంది నరకం చూస్తున్నారన్నయ్య నాకు ఇదిగో Nagiye mbona abarwayi benshi bapfa bitewe n'iyo miti babatera, sinzi icyo babakoresha. ఈ గిలగిల Baza kubigiraho, babavumburaho, bakora ubushakashatsi, ugasanga abantu babipfiriyemo, imirambo bakayitwara. Umukobwa yarabibonye, abonye ko bari kwica abarwayi. We kuko yari muzima, yarirwaje, yaragiye hariya mu bitaro by'abasazi, abantu barwaye mu mitwe basanga batuzuye neza, ఇదే అమ్మాయి arangije aracika. వాడి దగ్గర Sasa baje kumukodeshereza iby'abaganga. Urabona uno mukobwa n'uyu musore wamuzanye mu bitaro ngo aze kurwariramo mu bahige. మరి అబ్బాయిలు ఈయన మీరు Umusore yari amumuzira. Sasa bari gushaka Aruru, niwe wazanye uriya mukobwa mu bitaro, kwereka bano barara turamuzi. ఆడు మొహం Bose uwo niwe wakudukubise, bano bose niwe bashyize ibimenyetso ku maso, niwe wabatimbuye uno musore. పెద్ద రౌడీనారా వాడు? None se ni ikirara cya Atari? ఎవడు గ్రూప్ రాడు? Akorera akahe gatsiko k'amabanda? Akorera Sinu? పెద్ద రౌడీ ఏం కాదు. Oya, ntabwo ari ikihebe. బిచ్చగాడన్నా. Ni wamfunguriye. బిచ్చగాడా? Musore nk'uyu ni wamfunguriye. అరే రైట్ మన కుర్రాల్ని టచ్ చేసి None ni gute yakubise abasore bawe ukamubabarira, wa muginga we? Kumbe nawe yarakubiswe. వాడు నీ రైట్ కూడా Nawe yaramukomye do, ntubona hano nawe yarakubiswe. అరే నిన్ను ఎందుకురా నా రైట్? None abantu bakaba bakwita rigutusha, mbwira. నువ్వు చెప్పరా చెప్పండి రా. Mumbwire mwabikora kimwe. నువ్వు జైల్లోకి వెళ్ళినప్పుడు మమ్మల్ని చూసేది అతనే కదా, అందుకే అతను రైట్ అన్నా. ఈ నుండి నీ లెఫ్ట్ అని పిలవండి రా. Mujye mwitera futu noneho. పిలవండి రా. లెఫ్ట్ అన్నా. Left boss. Left అన్నా. Bamwize ikizina kibi. Right అన్నది మర్చిపో ఇయ్యాల. Guhera uno munsi ntabwo ari we unyungirije, buno ugiye mu basore bandi basanzwe. అది కడగడానికే పనికొత్తావు. Icyo ushoboye ni uguhanagura agatafari kawe gusa, ikigoryi. Sasa niwe wari indwanyi, boss yaramututse: "Wowe urakubitwa na wamfunguriye mise nkumanura." Gusa ba wamfunguriye mwese muri kureba kano gafilime ndakabatuye, nabo rega ntabwo baba babikunze. Kandi mba munabikora mubikunze, mwarabihisemo, nanone mukomerezaho, mukomerezaho rwose. Kombe yako nino muri resitora. పోతే ప్లాట్ఫామ్ మీద వాడు పక్కన కూర్చొని దీన్ని కూడా అడుక్కోమను. ఏ తన ప్రాబ్లం ఏంటో తెలుసా? Ese ikibazo cy'umwamukizi? Sorry to say this. Umukobwa afite ikibazo, Mira, Miha. Open గా చెప్పింది కదా, అందుకే మన ముందు అంత ఫ్రీగా ఉండలేకపోతుంది అంతే. Umukobwa asigaye yirirwa arira. కోపం వస్తుంది. Narakaye, ndumva nanamwanze, ariko nanone kumwibagirwa byananiye. Wamfunguriye yamugumyemo. మర్చిపోలేకపోతున్నా. Yarabaye ko umusore wamfunguriye, ariko n'ubundi arumva akimukunze. Abakobwa b'iyi minsi basigaye bakunda ibyo mukora, abahungu muritonde. Iyo agiye kubwira bagenzi uzi chéri dusigaye dukundana, bagenzi be nta kindi bamubaza: "None se akora iki?" Sasa kuno tugaruka kuba wamfunguriye barara katorori babahaye icyo kurya. Yo babazaniye icyo kurya. Iyo sasa arabazaniye ibyo kurya aba wamfunguriye ku muhanda. Cya kigoryi baye akazi ngo kirangize uno musore kirahari. Uyu musore afatanije n'umukobwa wahoze yarirwaje mu mutwe. Sore barakubita. Sasa uwo boss akubita ntago amuzi. Sore gukuraho ingumi ngo amutere, abura utubaraga agwa hasi, bigaragara ko bamuroze.